mwaka mbifuriza kugira ibihe byiza mwese mudukurikiye kuri televiziyo na radio Rwanda bahayikaze ndi Bonaventure cyubere mugiye kubana muri iki kiganiro ni kiganiro kigiye gusobanura service na bimwe mu byo ministeri minu bumwe ikora ibi byose nibyo tugiye gusobanura muri iki kiganiro tumenye ese iyi ministeri yagiyeho ryari inshingano zayo nizihe service itanga nizihe hari ibigo bahuje bijya muri no ministeri ese service zaho bo zitangwa gute ese ibyo byose bikorwa gute nibyo tugiye kureba nicyo kuva imaze kujyaho hashize amezi 10 imaze kugera kuki kuri bwa bumwe bw'abanyarwanda bwifuzwa muri iki kiganiro rero twakiriye honorable Uwacu Julienne umuyobozi nshingwa ikorwa ishami ry'ubudaheranwa bw'abanyarwanda tubahaye ikaze turi kumwe kandi na Dr. Muhayisa Asumutano umuyobozi nshingwa ikorwa ishami rishinzwe kwibuka no gukumira genocide namwe tubahaye ikaze turi kumwe kandi na madamu Kayirangwa Anita Marie Dominique umuyobozi nshinga ikorwa ushinzwe umwe bw'abanyarwanda itorero n'uburere mbonera gihugu namwe tubahaye ikaze turi kumwe kandi na bwana mugabo wa Gahunde Maurice tubahaye ikaze namwe n'umuyobozi nshinga ikorwa ishami ry'ubushashatsi no gushyiraho politiki za ministeri namwe tubahaye ikaze muri iki kiganiro zita tunahera kuri mwebwe tunababaza iyi ni ministeri yagiyeho hashize amezi 10 ariko muri makishingano zayo nizi makoze cyane inchingano za ministeri umuntu ya zikomatanya ni inchingano nyinshi ariko umuntu yazikomatanya akazishyira mu byiciro bitatu icya mbere ni uburere ukubiyemo no nitorero icyo ni icya mbere icya kabiri ni ugukora ubushakashatsi no kubungabunga ibimenyetso by'amateka hanyuma akaza rero n'ubumwe bw'abanyarwanda ni izo inchingano zigarukwaho cyane hanyuma rero kubigeraho hari imiyoboro nakwita imiyoboro ine idufasha kubigeraho icya mbere ari nabyo aya mashami duhagarariye uko ari ane uko mwayasobanuye ari nacyo ashinzwe hari gukumira genocide no kwibuka nk'uko mwari mubivuze icyo ni igice kimwe undi muyoboro udufasha kubigeraho ni uburere mboneragihugu tuhererwa mu itorero hanyuma hakaba ubudaheranwa noneho hakaba n'ubushakashatsi ku mateka yacu amateka yacu tuyakoraho ubushakashatsi aho agarukira hose tukibanda cyane cyane ariko ku mateka ya genocide yakorewe abatutsi mu 1994 ubwo rero inshingano za ministeri twazikubira muri ibyo bice bitatu uko mbibabwiye iyi akaba ari imiyoboro idufasha ahubwo kugera kuri za nshingano Madame Juliette umuntu hashize amezi 10 iyi ministeri igiyeho nkavuga ko ibikorwa byayo bihagaze bite ishusho yayo isura yayo mu banyarwanda n'inshingano ifite zihirwa mu bikorwa gute murakoze inshingano za ministeri nk'uko zimaze gusobanurwa n'ibikorwa bijyanye nazo navuga muri uyu mwaka wa mbere kuko ministeri yagiye umwaka ushize koko ariko yahurijwemo ibigo byari bisanzwe bihari bifite inshingano ndetse bifite na gahunda y'ibikorwa muri uyu mwaka wa mbere rero navuga guhera mu kwezi kwa 10 kugeza ubu hakozwe akazi ko kureba ibikorwa n'ubundi byari bisanzwe biteganijwe mu bigo byahujwe ari byo komisiyo y'igihugu yo kurwanya genocide CNRG komisiyo y'igihugu y'umwe n'ubwiyunge ikigega cya leta cyagishinzwe gufasha abatutsi genocide yakorewe abatutsi batishoboye ndetse na komisiyo y'itorero izo nzego uko ari enye ibikorwa zari zarateganijwe niyo ugiye kureba inshingano ministeri ifite harimo guhuza n'ubundi ibyo bikorwa nibyo rero byitaweho tukaba twarakomeje inshingano zirimo ibikorwa byo kwibuka genocide yakorewe abatutsi kubungabunga ibimenyetso byayo mu nzibutso harimo navuga ko tukiri no mu minsi ijana yo kwibuka genocide yakorewe abatutsi ku nshuro ya 28 ibikorwa biragana ku musozo ko bizasoza ku tariki ya 3 z'ukwezi kwa 7 harimo ibikorwa by'itorero gutoza abanyarwanda mu byiciro bitandukanye byakomeje gukorwa habaye amatorero yahuje ibyiciro bitandukanye abakozi bo mu bigo bya leta abagore itorero rya mutima w'urugo wenda turaza kubigarukaho hari ibyari biteganijwe mu kigega farge byo gufasha abatishoboye barokotse genocide mu burezi mu buvuzi kubona amacumbi n'izindi gahunda zibafasha
noneho akaza n'ubushakashatsi bunyuranye bwari bwarateganijwe ku mateka ya Jenoside yakorewe Abatutsi. Navuga ko muri aya mezi icumi Minisiteri imaze igiyeho, icyo yakoze ni ugushyira hamwe ibikorwa byari biteganijwe muri izo nzego zitandukanye zayihurijwemo, hanyuma twifashishije ubushobozi twahawe muri MINUBUMWE tugenda dushyira mu bikorwa izo gahunda. Ariko navuga ko habayeho noneho n'umwanya wo gutegura ibikorwa cyangwa imirongo izibandwaho mu mwaka utaha w'ibikorwa n'ingengo y'imari, kikaba ari ikintu cyakozwe muri aya mezi icumi. Tukishimira ko ku rwego rwa MINUBUMWE ubu tumaze kugira umurongo ufatika tuzifashisha noneho mu mwaka utaha w'ibikorwa uzatangira ku itariki ya mbere Nyakanga. Kandi turinjira muri izi nshingano z'ibi bigo byagiye bihuzwa, turebe se bikora bite. Gusa nawe dukurikiye haba kuri radio cyangwa kuri televiziyo y'u Rwanda, mushobora kuza kugira uruhare muri iki kiganiro, aho mushaka kuza kuduhamagara hari ikibazo, ari icyifuzo cyangwa ikindi mushaka gusobanukirwa, mukaba mwagibaza. Muraduhamagara yo ku murongo wa telefone 252 54 22 76. Ndasubiramo 252 54 22 76, cyangwa se muduhamagare kuri 252 52 51 72. Hanyuma muduhamagara kandi dufungura umurongo, mufite ibibazo cyangwa ibitekerezo mushaka gutanga, mushaka kuza kubaza. Reka noneho twinjire ku bigendanye n'inshingano z'ibi bigo. Madame Smuta, mu byo mushinzwe harimo gukumira Jenoside, ariko bijyana n'ubumwe n'ubwiyunge. Hari igipimo u Rwanda rwari rufite hafi 89% by'ubumwe n'ubwiyunge hano mu Rwanda. Gahunda mufite kugira ngo icyo gipimo kitazasubira inyuma cyangwa kizamuke kurushaho n'izi? Murakoze cyane. Yego, nibyo, mu nshingano za Minisiteri y'Ubumwe bw'Abanyarwanda n'inshingano mboneragihugu harimo iyo gahunda kuko yo kuzamura igipimo cy'ubumwe bw'Abanyarwanda. Mu ishami ryo kwibuka no gukumira Jenoside, ingamba zirahari kuko zo kuzamura ubwo bumwe bw'Abanyarwanda, tugashingiraho cyane gukomeza kubungabunga amateka y'Abanyarwanda muri rusange, nk'uko ushinzwe ishami ry'ubushakashatsi yabivuze. Ubushakashatsi bugashyirwamo ingufu kugira ngo amateka y'Abanyarwanda nyayo amenyekane. Mu ishami rero rishinzwe kwibuka no gukumira Jenoside, ingamba dufite cyane ni izo kwita ku mateka ya Jenoside yakorewe Abatutsi, tukabungabunga ibimenyetso, ari nako tubungabunga inzibutso kugira ngo Abanyarwanda ndetse n'amahanga azamenye ingaruka za Jenoside, bityo biganishe mu kwirinda no gukumira noneho Jenoside. Ho gukumira Jenoside, hari abantu tubona kugeza ubu bagifite ingengabitekerezo hanze cyane cyane, ahangaha ho muzakora iki? Ahantu rero dukunze kuganisha cyane ibikorwa ni ukumvikanisha amateka ya Jenoside n'ingaruka zayo, kandi cyane cyane tukita ku rubyiruko kuko byaragaragaye no mu itegurwa rya Jenoside, abayiteguye bifashishije imbaraga z'urubyiruko. Natwe rero gahunda ni ukwiganisha ku rubyiruko, ku buryo urubyiruko rwacu batarutwara bariya bakomeza gutsimbarara ku ngengabitekerezo ya Jenoside. Reka tugiye kuri Madame Anita. Madame Anita, mwebwe nk'umushingano mufite harimo naho kuzamura igipimo cy'umwe n'ubwiyunge, ariko nta nzitizi mu gihura muri guhura nazo ku buryo kuzamura iki gipimo birimo bigenda bigabanuka, cyangwa se nimba binameze neza nabyo mutubwire? Urakoze cyane. Inzitizi ntabwo zabura kuko hari byinshi tubona hanze, hari inyigisho zibera mu ngo, hari bica muri za social media, abantu benshi bakurikirana bikangiza urugendo baba barimo, nubwo bidatuma bihagarara ariko izo nzitizi ziba zihari. Hari nanone mpereye no ku byo Madame Sumta yari amaze kuvuga bijyanye no kwibuka, kuba abantu batagaragaza
kugeza uyu munsi hari abantu bataragaragaza aho abishwe muri genocide bagiye bajugunwa hirya no hino nacyo ni ikintu gisa nkaho kibangamira urugendo rw'ubumwe ariko urwo rugendo tururimo kandi rurakorwa neza imbogamizi nubwo zahaba haba hari uburyo bwo kuzirenga binyujijwe mu masomo atandukanye bimukijijwe mu itorero binyujijwe mu kumenyekanisha ayo mateka tuvuga nanone binanyujijwe mu kugira icyerekezo kimwe kugira ngo abanyarwanda bavuge ngo turumwe icya mbere bazabanza kwibanda no kuvuga ngo ese dufite icyerekezo kimwe ese turagana ahantu hamwe nibamara kwemera ko bagana ahantu hamwe icyo gihe bagashyira imbaraga hamwe ibindi byose tugenda tubirenga ariko izo mbogamizi zo zirahari gusa kwigisha no guhozaho bizagenda bihinduka buhoro buhoro turi bugenda tubigarukaho ariko hari cyo bavuze ngo nokwigisha ariko kugeza ubu ntago turabona aya masomo mu integanyangisho z'amashuri wenda bana muri saricyo ngira ngo babivugeho ntago turabona aya masomo mu mashuri nuko byigisha gusa biri muri mino ubumwe n'ubwiyunge umwana ntago akura azi ibyo bintu bizahererahe murakoze cyane ubundi ministeri y'umwe bw'abanyarwanda n'inshingano mboneragihugu umurongo mugari yahawe kugira ngo nungane n'ibyo bagiye impera kubikunganira ibyo bagenzi banjye bavuze umurongo mugari twahawe ni gushimangira ibyagezweho muri myaka 28 kunaye mbigarutse kubera ikibazo wabazaga ati ibipimo biragaragaza ko tugeza no gushimangira ibyagezweho hanyuma tukafata n'icyerekezo kitujyana muri 2025 uti mu mashuri rero mu mashuri hari byakozwe muri aya mezi 10 ashize hakozwe itorero hamanje gukorerwa itorero ry'aba abari mu bigisha amateka cyane komisiyo yari iriho y'itorero yari yarabahurije Inyanza ibabaza ibibazo bahura nabyo mu kwigisha amateka y'igihugu basobanura imbogamizi bahura nabyo ibyo byose twabihereyeho rero dukora imfashanyigisho izajya yifashishwa mu mashuri ariko nkuko mubizi hari na REB ishinzwe iyo mfashanyigisho ubu rero twatangiye ibiganiro nabo kugira ngo badufashe kubijyana n'igipimo cy'abana bari mu mashuri kwebwe icyo twerekana ni mu ishami ry'ubushakashatsi nibyo tubona bigomba kwigishwa urubyiruko ariko bo bafite abatekinisiye bashobora kuvuga ati umwana w'imyaka 10 akwiye kwigishwa ibi nibyo biri ku rugero rwe umwana ugize imyaka 12 yahabwa ibi ibyo rero nibyo turi gukora cyane ko na REB nayo yari yaratangiye ubushakashatsi nk'ubwo ngubwo turi kureba ukuntu twabihuriza hamwe hanyuma mu minsi ya vuba mu mashuri bagatangira bakabyigisha hejuru y'ibyo ariko turi gukora n'integanyangisho igaragaza ibizajya byigishwa mu rubyiruko rugiye mu itorero ibyo nabyo byarateguwe mu kwezi kwa 7 cyangwa kwa 8 bizaba bisobanutse bigaragara bishobora kwitorero itorero bizajya byifashishwa ari itorero rijya muri nkumba mu kigo cy'ubutore ariko n'itorero rikorerwa ku mudugudu kuburyo imfashanyigisho zizaba zihari ku buryo bworoshye muri rusange rero ni ibyo ku buryo bigera mu mashuri ikiyongeyeho rero kuri ibyo tukiri ku burezi turi gukora dufatanyije na hirya no hino ku isi ndetse na za kaminuza hirya no hino twabonye ubusabe bwa universite nyinshi z'amahanga zidusaba kubakorera imfashanyigisho ku buryo bakwigisha amateka ya genocide muri kaminuza zo hanze ibyo rero nabyo ubu turi kubigera ku musozo ku buryo kaminuza nyinshi zo hanze zibyifuza nk'izo mu Bwongereza zakomeje kubisaba imfashanyigisho izaba ihari ku buryo bakwigisha amateka ya genocide yakorewe abatutsi muri kaminuza zabo reka tugaruke kuri Madame Julienne mu nshingano munafite harimo no gufasha nk'ikigega farije gufasha barokotse haba mu burezi abatishoboye ese ubu uko biri muri mino umwe aba barasobanukiwe kuba aho bagomba kubona izo serivisi cyangwa se zavuyeho bimeze bite kuva farije ivuyeho habaye uburyo butandukanye bwo kumenyesha abagenerwabikorwa ko inkunga cyangwa ubufasha leta yabahaga binyuze muri farije bizakomeza gutangwa muri mino umwe navuga mu buryo nta n'umwe waba yarabuze aho ahererwa serivisi kubera ko farije yavuyeho twifashishije imiryango iharanira inyungu z'abacitse ku icumu
dufatanije n'inzego z'ibanze by'umwihariko turere n'abandi dufatanya kugira ngo izo serivisi zitangwe hasobanuwe uburyo izo serivisi zikomeza navuga ko ntacyo kigeze kibaho hagati y'igihe farije yaviriyeho n'igihe mirimo yatangiriye byabaye gukomeza izo nshingano yaba ari mu buvuzi mu burezi mu gutanga inkunga y'ingoboka mu gahunda y'amacumbi ndetse n'imishinga icyitse byari inyungu izo gahunda zarakomeje ndetse n'ubu ngubu zirakomeza tukaba dufite n'abafatanyabikorwa batari mu nzego za leta batanga izo serivisi navuga nk'ibitaro bitandukanye farumasi zitanga imiti amashuri yakira abanyeshuri kuvaho minisiteri igiriyeho twagiye tugira uburyo bwo guhura no kuganira kugira ngo batagira impungenge imikoranire yarasobanuwe kandi tubona abagenerwa bikorwa bose bagomba kubona serivisi bazihabwa kugeza ubu ariko nyine bazi ko bagomba kuza kubibaza muri minu umwe barabisobanukiwe kuko izi gahunda uko tuzibagezaho navuga ko hari zitangirwa ku rwego rwa minisiteri ariko hari n'izitangirwa mu nzego z'ibanze mfasha urugero ibijyanye no kubaka amazu y'abatishoboye barokotse jenoside yakorewe abatutsi twifatanya n'uturere uturere tugira inshingano yo kumenya abagomba gufashwa kuko niho abo baturage baba gushaka aho bazubakirwa abafite ibibanza kuri site zitandukanye no gutangira kubaka icyo gikorwa rero navuga ko n'igihe farije yavuyeho ku masezerano ajyanye n'umwaka w'ingengo y'imari 2021-2022 amasezerano yari yatangiye ntigeze ahagarara ubu mu mpera z'ukwezi kwa gatandatu turimo kwakira amazu yarangiye kubakwa arimo guhabwa gushyikirizwa abayubakiwe icya kabiri ni inkunga y'ingoboka aba ari ku rutonde cyangwa abemejwe ko bayihabwa bayihererwa mu turere haba hari urutonde hanyuma buri kwezi abari kuri urwo rutonde rw'abagomba guhabwa inkunga y'ingoboka amafaranga yabanyuzwa mu makonti yabo mu bigo by'imari abenshi bayihabwa muri sako ntabwo rero byigeze bihagarara bakomeje guhabwa inkunga yabo nk'uko bisanzwe ku banyeshuri ndetse n'abivuza abo bo serivisi bahabwa zishyurwa ku rwego rwa minisiteri minisiteri ikimara kujyaho twageze inama yaduhuje by'umwihariko n'abayobozi b'amashuri makuru na za kaminuza zirimo abanyeshuri kuko bibazaga ese ko farije ivuyeyo amasezerano twari dufitanye nayo biragenda bite tubabwira ko habaho no kuvugurura amasezerano yari kuri farije ajya kuri minu bumwe ku buryo abatanga serivisi bazishyurwa na farije noneho babonye ko babonye undi mu rundi rwego rushya bazakorana kimwe no ku bitaro nabyo niko byagenze n'amafarumasi hanyuma kandi twagize inama navuga nyunguranabitekerezo yaduhuje n'imiryango ihagarariye inyungu z'abacitse ku icumu ku rwego rw'igihugu n'abahagarariye uturere n'intara kugira ngo tuganire tubereke inshingano za minisiteri tubereke uburyo dushyira mu bikorwa ibyo dushinzwe ndetse tunabagaragarize ko nta cyuho gihari nkaba navuga ko rero mu by'ukuri abagenerwabikorwa barabizi neza bazi neza ko nubwo farije yavuyeho ariko leta inshingano yo gufasha abatishoboye barokotse jenoside ikiyifite kandi iyuzuza binyuze muri minisiteri y'ubumwe bw'abanyarwanda n'inshingano mboneragihugu turabakira baza ku cyicaro cya minisiteri iyo habaye impamvu ituma baza ariko no mu turere cyangwa ku bigo bitandukanye ahatangirwa izo serivisi abahari barafashwa nk'ubisanzwe ubwo kugeza ubu mu nshingano mufite mwebwe harimo no gucunga inzibutso urwego rw'igihugu ariko nizihe ubu ngubu muri gucunga se zibungabunzwe gute yego murakoze nk'uko honorable Julienne yabikomojeho ni ukuvuga inshingano zari ziri mu kigo runaka ntabwo higeze haba icyuho inshingano rero zimwe CNRG yari ifite harimo n'uko kubungabunga inzibutso zo ku rwego rw'igihugu nta cyuho kigeze kibaho igihe CNRG yari yimuriwe igihe hari havutse minisiteri y'ubumwe bw'abanyarwanda n'inshingano mboneragihugu bivuga ngo inshingano za CNRG zagiye mu ishami ryo kwibuka no gukumira jenoside inzibutso zose rero zitabwagaho na CNRG ubu muri iryo shami tuzitayeho mu buryo bugaragara iziri ku rwego rw'igihugu mbigarutse nk'uko ubimbajije ziragera ku munani hari urwibutso rwa Murambi hari urwibutso rwa Bisesero hari urwibutso rwa Nyarubuye hari urwibutso rwa Ntarama hari urwibutso rwa Nyamata hari urwibutso rwa Rebero n'urwa Kigali izo zose kugeza ubu tuzitayeho
mu buryo bugaragara ukoze ari zitaweho byarakomeje hari abakozi bazishinzwe bagumyeho hari gukomeza kureba igikenewe kigakorwa ari zikenewe gusanwa zigasanwa ari imirimo yose ya buri munsi igomba kuhakorerwa irahakorerwa nta cyahagaze rero nta cyuho kigeze kibamo ase kumunyamakuru biroroshye ko ashobora kujya kuba yafata amashusho aka bayakora inkuru byabara abanyamahanga cyangwa mu Rwanda yego nibyo ibyo ndetse biri no mu byo twashishikariza abanyarwanda kuko biri mu buryo bumwe budufasha gukumira genocide iyo hagize uwiyemeza akagaragaza ko afite ubushobozi biramworohera arabisaba bakabyemera akagira ibyo yerekana tugaragaza natwe twifuza byatuma tumwemerera ko ajya kwafata amashusho icya mbere agomba kugaragaza tumusaba ko twereka mu ncamake icyo yifuza kuzakoresha ayo mashusho hanyuma akatanga ibyangombwa bye ndetse akagira n'ubusabe akandika ibarwa isaba inasobanura impamvu yifuza kujya kwafata amashusho yaba umunyarwanda cyangwa umunyamahanga reka tugaruke ku bigendanye n'ubushakashatsi aba hari abantu baba bakeneye gukora ubushakashatsi kuri genocide abantu mubafasha mute ese mwe bw'ubushakashatsi mukora abantu babona bate kugira ngo babugendereho babashe kumenya amateka ya genocide no kugira ngo n'ubumwe bw'abanyarwanda bushoboke bukomeze ubwo bushakashatsi umuntu yabukure murakoze cyane hari serivisi dutanga natwe mu ishami ry'ubushakashatsi harimo niyo waruvuze mu by'ukuri ntago ari ministeri itanga kugira ngo byumvikane neza ntago ari ministeri iha abashakashatsi uruhushya rwo gukora ubushakashatsi hari commission isanzwe iriho ya science na technology yitwa National Commission for Science and Technology ubundi niyitanga urwo ruhushya ariko mu bisabwa niyo commission kugira ngo umuntu abone uruhushya rwo gukora ubushakashatsi mu Rwanda harimo ibaruwa yemeza ko ari umushakashatsi uzwi cyangwa igaragaza ko ubushakashatsi agiye gukora icyo bugamije icyo bita recommendation mu ndimi z'amahanga niyo twebwe dutegura icyo dusaba umushakashatsi gusa ni ukutwereka cyane cyane icyo ubushakashatsi bwe bugamije icyo twita proposal mu ndimi z'amahanga se buzibanda kuki buzakoresha ubuhe buryo methodology none yamaze kubitugaragariza twebwe tukabona ko ubushakashatsi bwe bufite inyungu bifite icyo bwungura ku mateka y'igihugu iyo baruwa turayimwandikira turayimuha akayigeza muri iyo commission bityo bakamuha urushya ku buryo bworoshye n'ibintu byihuta ubundi twifuza ko bitakarenze iminsi 14 abadusabye ibyo badusaba yo serivisi badutanga batazibonye muzindi twatanga nk'ibyo waruvuze ngo hayo urugero hari abashakashatsi bandika ku mateka ya genocide n'amateka y'igihugu muri rusange bazana inyandiko zabo ngo tuzibasomere mbere y'uko zijya hanze iyo serivisi turayitanga ariko ibyo navugaga icyifuzo cyacu cy'uko bitakarengeje ibyumweru bibiri dufashe urugero nk'iyo igihe cyo kwibuka cyegereje genocide yakorewe abatutsi usanga inyandiko ziziye rimwe ari nyinshi ugasanga kuzisomera rimwe no bibaye ikibazo tubikora no ku bindi ku ndirimbo tuvuge nk'indirimbo zo kwibuka hari abashaka ko tureba ko ntaho zibogamye imivugo amafilime yo kwifashisha mu gihe cyo kwibuka genocide yakorewe abatutsi ibyo byose turabikora tukabiha bene byo bikosoye waruvuze uti rero bimenyekana gute dufite igikorwa rero tukorganiza tugafasha ari ubushakashatsi twe twikoreye bugiye gutangazwa ari n'ubw'abandi babukoze turabibafasha abandi bashakashatsi tubyita kaferi terere ni ukuvuga dutumira rimwe itangazamakuru n'abandi bashakashatsi n'abanyarwanda cyane cyane urubyiruko tugakora ikintu imurika muri rusange abantu bakaza umushakashatsi agasobanura ibyagezweho mu bushakashatsi ku buryo bugaragara ikindi rero dufite isomero buriya rinini hano kuri minisiteri isomero rinini cyane abakora ubushakashatsi bashobora kuza bakifashisha kirimo inyandiko nyinshi
harimo nk'abandika kuri genocide na bashishikariza kurisura kuko harimo nk'ubuhamya tumaze kuzenguruka mu gihugu dufite ubuhamya bugera ku gihumbi hari ubuhamya burenga 700 bwari bwakozwe n'ikitwa CNLG bwazengurutse mu turere hirya no hino mu Rwanda babaza ku mateka ya genocide natwa ho ministeri giriyeho twazengurutse mu bigo byitwa impinga nzima nkeka abanyarwanda benshi bazi bibamo ababyeyi b'inshike tubita intwaza kwabajije abagera ku 170 ubuhamya bwabo ubwo bwose ni ubuhamya butarakoreshwa mu bushakashatsi abashakashatsi bashobora kuza bakifashisha icyanyuma nza gusorezaho wenda kakanya nuko ministeri inafite gahunda yo gushyiraho research center mu karere ka Kamonyi ni kigo cy'ubushakashatsi aho abashakashatsi bazajya bagera bakisanzura bakasanga internet bakasanga facilitation zose bakeneye bibafasha byose mu bushakashatsi icyo rero nacyo kiri mu mishinga ya vuba abashakashatsi rero bakiri bato nibo twankuraje cyane nibo dushaka kubona muri iyi minsi bamwe baritinya ariko tu mu nshingano nyinshi nahoze mvuga harimo inshingano isaba ministeri gufasha kubaka ubushobozi bw'abashakashatsi ibyo biri specific mu nshingano za ministeri ubwo rero nibo duheraho tukavuga ati mwe kwitinya buri wese ashobora no guhera kwandika ku buhamya bwe bwite ntabwo ari ngombwa ko kiba igitabo cya siyansi ikomeye ukahera ku buhamya bwawe bwite ibyo birafasha no kubika ya mateka twavuze no kurwanya bo Dr. Asumuta yavugaga bagihakana bakinapfo bya genocide muri rusange rero mu ishami ry'ubushakashatsi nuko dukora ariko turifashisha n'imbuga nkoranyambaga za ministeri harimo za YouTube n'izindi kugira ngo tumenyekanishe ibyavuye mu bushakashatsi bwacu n'ubw'abafatanyabikorwa Madamu Kayirangwa umuntu arebye titre yawe w'umuyobozi ushinzwe ikorwa ushinzwe ubumwe bw'abanyarwanda itorero n'uburere mboneragihugu iri torero mboneragihugu ryinjira gute mu bumwe n'ubwiyunge ribafasha gute mu bumwe n'ubwiyunge mu guhindura imyumvire y'abantu bashobora kuba bafite ingengabitekerezo n'ibindi urakoze cyane itorero ugiye no mu mateka usanga hari ahantu abanyarwanda bahuriraga kugira ngo bijye ku mateka yabo bijye no ku n'uburyo bwiza bwo kwitwara n'indangagaciro zitandukanye kugira ngo babashe kubana neza ubwabo ibi ni nabyo umukoloni yaje aheraho asenya kuko yarabonye ko bigoye kwinjirira abanyarwanda mu gihe cyose bazaba bari muri iryo torero itorero rero ni umuyoboro mwiza numero mwiza wo kubonamo za nyigisho zose twavuze arizo zijyanye n'ibibazo byose bibangamira ubumwe ari zijyanye no kuvuga ngo ese icyerekezo cy'igihugu ni ikihe ese indangagaciro zikwiye kuturanga nk'abanyarwanda zo ni izihe cyangwa na programme ya Ndi Umunyarwanda turifuza ko programme ya Ndi Umunyarwanda nayo inyuzwa mu itorero nka espace yemewe abanyarwanda bahuriramo kugira ngo baganire ari ibibazo byabo ari nibyo bifuza kugeraho Itorero navuga ko ni umuyoboro mwiza wo kugira ngo abanyarwanda babashe kwicarana bongere kureba ngo ese nihehe byagenze gute kugira ngo tugwe hahandi twaguye byagenda gute kugira ngo tutazongera kuhagwa ikindi twabigenza gute kugira ngo ubu bumwe bwacu bwabanje gusenywa kuko genocide ntabwo yashoboka ubumwe butasenyutse genocide itegurwa na leta ariko ikabanza igasenya ubumwe n'ikirango ubumwe cyose mu itorero niho twongera kuvuga ngo ese dukore iki kugira ngo bwa bumwe bwacu tubuhagarareho hatazagira icyongera kubusenya hari madame Jeanne hari icyo bavuze kitwa ubudaheranwa afasha umuntu gute kudaheranwa n'ibyo bintu yarabibayemo biri mu buzima bwe ubudaheranwa ni ikintu gikomeye resilience iyo urebye amateka iyo tuvuga igihugu cyacu cyanyuzemo by'umwihariko amateka ya genocide yasigiye abanyarwanda mu ngeri zitandukanye ibikomere yaba ku mubiri cyangwa ku mutima ariko cyane cyane ku mutima ku buryo muri iyi myaka 28 abanyarwanda n'u Rwanda bagaragaje ubudaheranwa ku rwego rukomeye kuko wibaza uko abantu bongeye kongera kubaho bakaba bageze aho bageze uyu munsi kudaheranwa rero ntabwo ari ikintu gishya mu banyarwanda ni ukuvuga ngo nubwo hari ibikomeye twanyuzemo nk'igihugu
ariko reka tubirebe tubivanemo amasomo aho kugira ngo tubirebe biduherana mu bihe bitandukanye mu butumwa butangwa yabari n'umukuru w'igihugu cyangwa abandi bayobozi ku nzego zitandukanye no kuvuga ngo ntidushobora gusubiza inyuma nishobora guhindura ibyabaye ariko reka turebe imbere ubudaheranwa rero bwo bakwa navuga ku nzego eshatu ku muntu ku giti cye ku muryango no ku gihugu ku muntu ku giti cye hari ubudaheranwa umuntu areba kubijyanye n'ubuzima bwo mu mutwe n'ihungabana hakabaho imibanire navuga buryo buri sosiyali icya gatatu bikaba kubijyanye n'ubukungu umuntu wakomeretse akwiye kugira urubuga cyangwa ahantu n'abantu bamufasha kugira ngo ibyo bikomere yagize yanyuzemo ashobore kubikira cyangwa kubisohokamo bitamuhungabanije cyane kuko no rugendo ntabwo ari ikintu cyoroshye hanyuma ashobore kubana n'abandi ndetse agira n'icyizere cyo kubaho akore yiteza imbere navuga ko rero ubudaheranwa ni ukureba kuri izo nzego eshatu ariko nk'igihugu muri iyi myaka rwose 28 iyo urebaho tugeze ntabwo byabiye gushoboka iyo abantu badaheranwa nagira ngo nifashishe n'ubushakashatsi bwakozwe bwerekana ingaruka z'aya mateka ku mibereho y'abanyarwanda na bya bikomere mu 2018 ikigo gishinzwe ubuzima RBC cyakoze ubushakashatsi kigaragaza ko abanyarwanda muri rusange 3.6% bafite ikibazo cy'ihungabana bifite aho bihuriye n'ayo mateka 28% z'abarokotse jenoside yakorewe abatutsi by'umwihariko bafite ikibazo cy'ihungabana hanyuma kujyanye n'agahinda gakabije abanya cyangwa depression abanyarwanda muri ubwo bushakashatsi byagaragaye ko 12% bafite ikibazo cy'agahinda gakabije hanyuma 35% by'abarokotse jenoside yakorewe abatutsi by'umwihariko bo bakaba urumva mu inshuro hafi eshatu bakaba bafite ikibazo cy'agahinda gakabije uretse ubwo bushakashatsi bwakozwe na RBC mu mwaka wa 2021 hari ubushakashatsi bwakozwe na Net Club Intwara Rumuri bwibanda ku rubyiruko kugira ngo harebwe ese aya mateka n'ubwo dushaka kubaka ubudaheranwa mu Banyarwanda ariko yadusiza duhagaze dute kugira ngo n'ingamba zifatwa n'ibikorwa bikorwa bishingire koko ku bipimo cyangwa ku makuru afatika yavuye mu bushakashatsi iyo urebye ibyavuye muri ubu bushakashatsi ku rubyiruko hagaragajwe ibyiciro navuga bitandatu by'urubyiruko muri bo hari urubyiruko rutazi aho rukomoka ushobora kwibaza ngo batazi aho bakomoka ni abahe hari abana muri aya mateka cyane cyane mu gihe cya jenoside bagiye batoragurwa hirya no hino ari impinja bakiri bato cyane batandukanye n'imiryango yabo aba batoraguye yaba ari ingabo za RPA cyangwa abandi bakabajyana mu bigo by'imfubyi cyangwa mu miryango yabo bakabarera agakura azi ko uwo nguwo wamutoraguye ari we mubyeyi we ari we muryango we icyo cyiciro cy'urubyiruko 99% bagaragaje ko bafite ibibazo by'ihungabana icyiciro cya kabiri ni cy'abasore n'inkumi ubwo rubyiruko rwarokotse jenoside yakorewe abatutsi 87% bafite ikibazo cy'ihungabana hari n'abandi ikindi cyiciro cya gatatu cy'urubyiruko rw'abana bavutse ku bagore bahohotewe cyangwa bafashwe ku ngufu mu gihe cya jenoside yakorewe abatutsi kuko ihohotera ryabaye imwe mu ntwaro yakoreshejwe 69% by'urwo rubyiruko bagaragaje ko bafite ikibazo cy'ihungabana hari abana bavuka ku babyeyi badahuje icyo twahawe nk'amoko nabo bagaragaje ko bafite ikibazo cy'ihungabana kugera ku gipimo cya 43% hari abana bafite ababyeyi cyangwa mu miryango yabo ya hafi bakoze jenoside ikigero cya 35% nabo bagaragaje ko bafite ikibazo cy'ihungabana hanyuma abarubyiruko rw'abana bavutse nyuma ya jenoside 14% nabo bagaragaje ko mubabajijwe bagaragaje ko bafite ikibazo cy'ihungabana wabaza gute rero kubaka ubudaheranwa bikorwa bite nari nagerageje kubisubiza ariko urebye iyi mibare by'umwihariko ku rubyiruko bihita bikubwira ngo hari ikibazo kinini tugomba gushaka uburyo gikemuka mu kubaka ubudaheranwa rero hifashishijwe uburyo bwose bwavuze yaba ari gukumira jenoside yaba ari kubashyira mu itorero yaba ari gusobanukirwa n'amateka ni ukuvuga ngo ibi bikomere iri hungabana aka gahinda gakabije
ministeri umwe bw'abanyarwanda n'inshingano mbonera y'igihugu ntishobora kugera ku nshingano zayo tugifite imibare imeze ityo akaba ariyo mpamvu ikibazo kijyanye n'isanamitima tuvuga ngo ni healing gufasha abantu gukira ibikomere ariko na social cohesion kubaka ku buryo abantu babana mu muryango ari kimwe mu nshingano ikomeye dufite nka ministeri umwe bw'abanyarwanda n'inshingano mbonera y'igihugu ariko tudashobora kugeraho twenyine bidusaba gukorana n'inzego zitandukanye mu muryango habana bavukira mu mashuri aho abana biga ministeri y'ubuzima by'umwihariko kuko ubu ngubu ugiye kora mu bigo nderabuzima hirya no hino mu gihugu hashyizweho abakozi bafasha ku bijyanye n'ubuzima bwo mu mutwe imiryango itari ya leta civil society organizations kugira ngo mbese ubu budaheranwa twubaka nk'igihugu uburyo bw'ubuzima bwo mu mutwe ku mibanire no ku bukungu tubyubake dushingiye ku bimaze kugerwaho kuko nubwo dufite iyi mibare ivuga ibi ngibi wareba uko twari tumeze mu myaka 28 ishize yasanga twari habi cyane rero ni ukureba ngo mbese ni iki tuvoma mu muco wacu cyadufasha kubaka ubudaheranwa n'ahe masomo twize muri uru rugendo hanyuma aho tugana dushingiye kuri ubu bushakashatsi nihe tugomba gushyira imbaraga kugira ngo ibibazo tugifite bikemuke ariko iyo urebye iyo mibare myinshi ntatewe ubwoba hari umunyamahanga twigeze kwicarana turi gusangira arambwira ati ariko iyo uri gusangira n'abanyarwanda usanga ati benshi bafite ibibazo ariko ntibanabizi ntimurasangira ukabona ni umuntu ariko afite ibibazo ntumenye ibyo ari byo ndavuga nti eyi ntiguteze ukurije iyo mibare aho ntihakenewe ahubwo serivisi z'uko abo bantu bagomba kubona aho bagomba kuvugira ibyo bibazo byabo cyangwa bagomba kubatega amatwi icyo kintu mugitekereza hiki cyo kuza abantu bagomba aho bagomba kuvugira ibyabo kugira ngo kugahinda gashire nibyo rwose dukeneye ahantu harenze hamwe ahantu henshi ariko cyane cyane ahantu hegereye aho dutuye aho tuba aho dukorera nka minubumwe twagize inama tumaze guhabwa inshingano twatekereje abadufasha kugira ngo tuzigereho dusanga yaba ari mu nzego za leta no mu miryango itari ya leta hari benshi cyane imiryango twagize inama duhura n'abatari munsi ya 50 imiryango bakora ku kibazo cy'ubuzima bwo mu mutwe no gufasha abantu gukira ibikomere ariko ugasanga buri muntu wese abikora mu buryo bwe abikorera mu gace gato runaka turavuga tureka twubakire kuri izi mbaraga zihari kugira ngo tunoze uburyo ibikorwa byo gufasha abantu gukira ihungabana cyangwa ibikomere bikorwa ariko ku buryo burambye tunubaka ubushobozi ku rwego rwegereye abaturage nk'uko dufite abajyanama b'ubuzima nk'uko dufite izindi nzego zegereye abaturage twifashishe abanyarwanda n'ubundi aho dutuye mu midugudu ku buryo hagira abantu bahabwa ubushobozi n'ubumenyi kuko ukurikije iyi mibare ntabwo aba bantu bose bazajya ku bigo bivura kuko baba bafite n'ibibazo muri ku nzego zitandukanye ntabwo bose baba bakagera ku rwego rwo kurwara ngo bagire ibibazo by'ubuzima bwo mu mutwe ariko uko aho tubona igisubizo cyava ni ukubaka ubushobozi ku rwego rw'umudugudu cyangwa ku kagari mbese muri kominote aho abantu batuye hakagira abantu bahugurwa baranahari harabajya bahugurwa ahubwo tukabakira ubushobozi tukanakangurira abanyarwanda kumva ko kugira ikibazo cy'ubuzima bwo mu mutwe ntabwo ari igisebo kuko hari n'ubigira ntamenye ko abifite wanabimubwira akumva ko nko kumutesha agaciro cyangwa urashaka kumwandagaza hari uwo ngubu utarabimenya hari n'uwimenya ariko udashobora kugana ibigo by'ubuvuzi hari icyo ni ibintu bibiri rero kubaka ubushobozi kugira inzego zitandukanye aho abantu bashobora kujya ariko no gukora ubukangurambaga kugira ngo abanyarwanda bumve ko kuko dufite icyo kibazo kandi ntibumve ko kukigira ari intege nke kuko amateka y'ibyo twanyuzemo arakomeye cyane wavuga urugero rw'abanyamahanga iteka bibaza nyine ukuntu u Rwanda rwashoboye kongera kubaho abantu bakabana baranyuze mu bihe bikomeye nk'ibi ngibi ni ikintu rero kitoroshye ariko navuga ko ari n'ikibazo cyamaze kugaragara ko gihari hashingiwe ku bushakashatsi cyangwa n'ibindi byose bigenda bigaragara ku buryo mu nshingano cyangwa mu byo dufite byihutirwa tugomba gukoraho dufatanyije n'izindi nzego ni ugushyiraho uburyo nyine abantu bagera aho bajya bamenya ko bafite ikibazo ariko bakagira n'aho bajya bafashwa kugira ngo ibyo bibazo bafite bigende bikemurwa bitarahinduka indwara kuko ariho bigera bikaba indwara ishobora no kuba indwara idakira yagira n'izindi ngaruka kuyifite kandi nyamara ashobora kuba yarafashijwe bigitangira yashobora gukira agakomeza ubuzima aha niho nshaka guhita mbaza na Dominique ubu bumwe n'ubwiyunge
turi kubona kuri aba bantu bafite ihungabana rimeze gutya mukoresha irihe banga kugira ngo abantu babashe kwicarana bagihe baganire barebe imbere kandi bafite ibibazo bimeze gutya kuko umuntu utameze neza mu mutwe ntiba byoroshye bigenda bite urakoze cyane rimwe mu masomo twongeye mu itorero nirijyanye no kwimenya cyangwa se kubana n'amateka nirimwe mu masomo duha imbaraga tukariha n'umwanya munini kugira ngo nibura umuntu wese uje mu itorero abashe kwitekerezaho kuko kenshi usanga n'umuntu afite n'icyo kibazo ariko atabizi iyo rero babonye baganiriye n'umuspecialiste waje akabafungura amaso nibura bavaho ngaho bamenye ngo nimva aha ndajya kureba umuspecialiste wundi amfashe kuva muri uko muri ibyo bibazo byose biterwa n'amateka ikindi dukora uyu munsi nuko tugira n'itorero ryihariye byitwa igihango cy'urungano aho tuba turi kumwe n'urubyiruko rufite ibikomere bitandukanye bya jenoside kugira ngo tuganire noneho ku buryo tuvugana nabo n'imitima yabo atari kuvuga ngo turababwira nk'ibyo tuvugana n'abandi bose bo tuvugane n'imitima yabo ku buryo bahagurukaho ngo bavuga bati hari akantu gato kagabanutseho urugendo kuri bo ruba rugoye ntabwo ruba rworoshye kandi birumvikana n'amateka yacu tugomba kuyemera ariko iyo turi kumwe nabo twemeranyije ko ayo mateka yabayeho twemeranyije ko tuzi ko bababara ko batonekara ko hari ahantu bababara icyo gihe babasha gutera intambwe nziza kurushaho ikindi dukora ni uko iyo turi kumwe nabo tugira igihe cyabo cyihariye bicara bakavuga ngo reka tuganire ku byacu twebwe ubwacu nta wundi muntu n'umwe uri kumwe nabo nta supervision n'imwe ihari ku buryo bashobora kwisuzuma bakareba ngo se ndababara hehe niki nakora kugira ngo mve hano ndi ejo nzabe ndahandi mu by'ukuri icyo dukora ni ukubaha espace ni ukubaha umwanya ni ukubaha rugari tukemera ko aho bageze ari aho ngaho ejo bazaba bageze ahandi nta gusunikiriza kubaho nta gukurura kubaho umuntu ni ukumwemerera ko aho ari uyu munsi niho ari ko abanyarwanda bajya bagiramo akantu k'ibanga kuva kera iyo biroroha kugira ngo abashe kuvuga ya mateka ye biba byamubayeho ko biri no mu muco kenshi ko abanyarwanda bagira ibanga biroroha ibyo bintu kugira ngo umuntu abashe kubivuga wenda na Julien aribuze kudufasha biroroshye abanyarwanda bagira ibanga kandi ni byiza kugira ibanga ariko nanone kugira ibanga ku buryo ryagera aho rikwica icyo gihe uba uriho urihemukira ubwo rero navuga ngo biterwa n'ufasha muri icyo kiganiro uyoboye icyo kiganiro niwe utuma umuntu abasha gufunguka bisaba rero kubaho icyizere hagati y'uvuga n'ubwirwa kumva ko uwo muntu yaje kumutega amatwi kumva ko uwo muntu amwumva kumva ko uwo muntu nta kindi mu by'ukuri agamije usibye kugufasha gutera agatambwe ukava aho uri uyu munsi ukajya ahandi igiherwaho rero ni ukuvuga ngo uhera ku muntu ku giti cye Julien yabivuze ati gusenyuka kwa mbere guhera ku muntu bikaza kugera ku buryo bwagutse iyo rero uhereye ku muntu ukavuga uti reka mbanze nubake umuntu ku giti cye icyo gihe biramworohera kugira ngo nawe aza gusanga kurusha kuba wagenda umubwira ngo turagira ngo twubake ubumwe nibyo koko iki turagira ngo turashaka kubaka ubumwe ni nacyo twifuza kugeraho cya mbere cyangwa cy'ingenzi ariko icyo ugomba guheraho wibeshye ukavuga ngo urahera ku buryo bugari utarebye umuntu ku giti cye icyo gihe byapfa mu itorero rero iyo tugiye kuvugana n'abantu tuvugana n'umuntu ku giti cye nubwo baba bari kumwe ari benshi ariko buri wese yiyumva uko ari hari ikibazo ushaka kubabaza wenda mwese muri buze kugira icyo mugikoraho ariko ndashaka guhera kuri Dr. Assumpta mu byo mushinzwe harimo no kurwanya jenoside ariko usanga hari ahantu bagifite tutumba nko gukora jenoside hari ingero turi kubona hirya no hino no hakurya hano aho abantu bibasira abandi kubera bavuga ikinyarwanda cyangwa ibi n'ibi
ku rwego rusange rwa Afurika n'isi yose iyo mubonye biriya bintu nta umutima ntubaryaho ahe urakoze birumvikana iyo umuntu abonye biriya bintu arababara aratangara tese hari abantu bagitekereza kuriya hari abantu bagikora kuriya nyuma y'ibibazo byinshi tubona biterwa nihohotera biterwa na violence biterwa n'ubugizi bwa nabi birumvikana iyo umuntu abibonye arababara aratangara nibyo wavuze uti mu byo mushinzwe ni ukurwanya genocide no kosoraho gato ni ugukumira ntabwo dushaka ko ihagera ngo irwanye yaje ni ugukumira rero ni kuvuga muri gahunda yo gukumira ni ugutanga inyigisho hakiri kare ku buryo ikibi kitagaruka twarakibonye bihagije ntabwo dushaka ko kigaruka muri gahunda zacu muri Minisiteri y'Ubumwe bw'Abanyarwanda n'Inshingano Mboneragihugu Anita bivuze neza avuga ko haragenda hakorwa espace yo kuganiriramo umwanya wo kuvugiramo wo kugaragaza ibitekerezo wo guhana inama birumvikana ko muri Minisiteri hari yo gahunda yo kubikumira hakiri kare noneho no kuba bishobotse buryo bwagutse ku buryo byagera koko muri Afurika yose hari atubibona hakurya mu mahanga batubonereho urugero ikintu cyo kurwana hari abajya bavuga ngo n'inyamaswa zarabiretse nta kuntu rero umuntu ufite umubiri yakwifuza kugirira nabi mugenzi we nawe ufite umubiri tugarutse rero kukubona ko hari abakibikora navuga ko hari abanga kwemera ukuri cyangwa kugendera mu nzira nziza niba nabifata ko ari inyigisho mbi bahawe niba nabifata ko ariko bateye ariko sinabivuga ubusanzwe ntabwo umuntu ateye mu bugizi bwa nabi umuntu ateye mu bugizi bwa mu kuba mwiza ariko akagenda ahinduka bitewe n'uko yarezwe n'uburere ari byo muri Minisiteri turimo dushimangira tugenderaho ngo uburere bube bwiza uburere bube ubutoza umuco wa kimuntu umuco noneho mu buryo bw'umwihariko umuco wacu w'abanyarwanda abanyarwanda bamye bagaragaza ubumwe ukubana neza izo nizo ndangagaciro zacu hanze rero niba batarabigeraho bishobotse nabo tuzabafasha kuko twe turabona ko turimo dutera intambwe nziza biratangaje ko kubona umuntu yagirira n'abundi yarwandirira kuhemukira undi ntabwo ubundi biri mu kiremwa muntu biri mu nyigisho bahabwa biri mu nyigisho mbi zaba bafite iyo mitekerereze mibi kubera inyungu zabo akenshi tuba tutanazi sinzi mba icyo mwarimu igiye kuvugaho nari ngiye kuvuga ko ku bijyanye no gukumira jenoside kubera ko twebwe twayibayemo nk'u Rwanda ingaruka zayo n'uyu munsi turacyahanganye nazo kandi twifuza ko nta n'ahandi byaba uretse no mu Rwanda n'ahandi ntibyakoye kuba bihari navuga ko mu byo dukora muri kwa kubungabunga amateka iyo ureba abashyitsi bose basura u Rwanda bajyanwa gusura inzibutso kugira ngo bibonere n'amaso yabo barebe ukuri barebe uko jenoside itaba impanuka urugendo rwo kuyitegura n'igihe ibaye ingaruka bitera buri muntu wese uvuye gusura urwibutso cyane cyane abanyamahanga ubona koko yumvise birenze uko yajyaga yumva ibijyanye na jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda ikindi ni uko usanga ibikorwa u Rwanda rukora mu kugerageza gutanga umusanzu mu kubungabunga amahoro no kugira gute biba bigamije nyine kuvuga ngo twaye amateka mabi twanyuzemo ntakongera ukundi urubyiruko rwacu hari ururi mu Rwanda ariko hari n'abari mu mahanga muri diaspora bagenda bahura n'abahawe izo nyigisho mbi cyangwa se bagenda bahura n'abatarasobanukirwa navuga ko uretse ibyo bikorwa ku rwego rw'igihugu hano imbere mu nzego zitandukanye hari no gutanga umusanzu binyuze mu buryo bushoboka kugira ngo isi igihe cyose turavuga ngo never again ariko ntabwo dushobora kuvuga ngo never again ubibe mu magambo gusa nta gikozwe ngo bizagire umusaruro bitanga ni urugamba rero twese dukwiye gufashanya
birababaje cyane ko mu karere duherereyemo nk'igihugu hakiri nyine abagifite iyo mitekerereze ariko ku rundi ruhande wabaho nta n'igitangaje cyane kubera ko abasize bakoze jenoside hano bambukanye iyo ngengabitekerezo n'iyo gahunda aribo bakomeje kuyikwiza naho bahungiye ugasanga bifite ingaruka ku baturage b'ibihugu bahungiyemo no ku gihugu cyacu birumvikana icyo umuntu yakwifuza nuko abayobozi b'ibyo bihugu nabo bakwiye kureba mu buryo bwagutse ntibibe ikibazo cy'u Rwanda ahubwo kikaba ikibazo cy'isi ikibazo cy'Afrika ikibazo cy'akarere kugira ngo twese hamwe ingamba u Rwanda rwafashe n'abandi bazifate kugira ngo dukumire ibyo byaha bikomeza navuga gukura birimo ingengabitekerezo ya jenoside muri aka gace k'ibiyaga bigari duherereyemo nk'abashakashatsi ho iki kintu mu kivuga hiki ubushashatsi mukora kuri jenoside mukabutangaza ariko hakaba hakigaragara abantu bagifite ibikorwa biganisha kuri jenoside mubitekereza hiki urakoze mpereye ku rwego rwacu nk'igihugu mu bushakashatsi dukora kuri ministeri mu bushakashatsi dufite uyu mwaka twatangiye uyu mwaka harimo ubushakashatsi twise kugaragaza ibimenyetso mpuruza bigaragaza ko ubumwe bw'abanyarwanda bwahungabanye nibishobora kongera kugeza kuri jenoside ku buryo ibyo bimenyetso biba bihari abantu babizi bakabibonera kure haboneka kimwe muri ibyo abantu bagatangira bagakumira nk'uko Dr. Asumuta yavugaga mu karere duherereyemo rero nk'igihugu hari ubushakashatsi nabwo bumaze iminsi bukorwa ngira ngo ubushize mu kwezi kwa gatatu niba ntibeshye habaye kumurika ibyavuye mu bushakashatsi bw'ibanze muri kano karere bugaragaza icyo imvugo z'urwango uko zishobora gusenya aka karere kacu duherereyemo ka Afurika y'Iburasirazuba ubwo bushakashatsi nabwo rero bwagaragaje ukuntu nk'izo mvugo kuri tubona kuri social media cyane cyane nk'uko Julienne yavugaga mu bihugu by'abaturanyi ubwo bushakashatsi bukerekana ko izo mvugo zidakumiwe rwose zishobora kugeza kuri jenoside mu bindi rero dukora nka ministeri ibyo dukora nka ministeri harimo gushishikariza ibihugu byose gushyiraho amategeko akumira jenoside cyane cyane bagashyiraho n'amategeko nanone arwanya abahakana bakanapfobya jenoside yakorewe abatutsi bari muri ibyo bihugu ibyo rero nabyo ni ibintu tugenda dushishikariza ibyo bihugu gushyiraho ayo mategeko kugira ngo nka ziriya mvugo z'urwango twarimo tuvuga bicike icyanyuma wenda navuga nuko ministeri yahawe inshingano zo gutoza umuco wa gipanafricanisme gukunda Afurika mu rwego rwa Afurika mu ndangagaciro rero ziranga abanyafurika harimo gushyira hamwe tukirinda izo mvugo z'urwango zidutandukanya nk'abanyafurika ibyo rero nabyo ni ibintu bizadufasha nitugera kuri ya revo yo kuvuga ngo twese turi abanyafurika twese turi ku mugabane umwe twese dufite icyo dusangiye dufite icyo duhuriyeho bizafasha rero kwirinda y'amacakubiri n'izo mvugo z'urwango nahoze nkomozaho ariko muri rusange mu rwego rw'ubushakashatsi ntitwicaye ibyo byose twabikoze ubushakashatsi kandi ibivamo bya mbere biragenda biboneka bimwe mu byo iyi ministeri ikora murimo muragenda mubisobanukirwa ariko ufite ikibazo cy'igitekerezo udufunga umurongo wa telefone mushobora kuza kuduhamagara mukabaza mu batumirwa turi kumwe hano mushaka icyo musobanuza cyamubaza ni 252 rero 54 22 76 252 54 22 76 cyangwa 252 57 41 72 752 57 41 72 ubwo n'ubu uri ku murongo turibuze kukwakira ubaze ikibazo wifuza reka tugaruke ku bigendanye n'ingaruka za jenoside nka mwahoze muyobora FARG muzi ikiguzi byagiye bitwara usibye kuba u Rwanda rwarabuze abantu izindi ngaruka zirimo zigendanye n'ubukungu za jenoside n'izi ingaruka za jenoside biranagoye ko umuntu yavuga ngo ubu ngubu zose dushobora kuzipima tukavuga ngo zingana zitya ariko iyo urebye gahunda zashyizweho zigamije gufasha abantu fata urugero kubona icumbi kubona aho umuntu aba kubera ko aho yari atuye inzu barayisenye
uwo muntu yagombye kuba afite icumbi hanyuma agakora ibikorwa bimuteza imbere ibijyanye n'ubuvuzi buri urebye usanga abantu barokotse genocide hari indwara nyinshi zikomoka ku ngaruka za genocide zituma badashobora kugira indi mirimo bakora ibateza imbere hari uko nta cyakora cyamuteza imbere ariko n'igihugu gitanga amafaranga kugira ngo cyangwa umuryango we aba yasigaranye kugira ngo ashobore kubaho hari mu buryo bwagutse iyo urebye ifoto y'u Rwanda muri 1994 genocide ikimara guhagarikwa nta shuri nta vuriro nta muhanda nta mazi ibikorwa remezo byose byasenywe usanga imyaka 28 iyo tuba twarakoresheje imbaraga igihugu cyakoreshejwe dufite aho duhera atari guhera kuri zero twari kuba tugeze kuri nkavuga rero ko ingaruka za genocide ku bijyanye n'iterambere ry'ubukungu zigaragara yaba ku muntu ku giti cye wayirokotse n'utarayirokotse kuko genocide ingaruka zayo zageze ku banyarwanda muri rusange zikagera no ku gihugu kubera ko usanga twongera gusana cyangwa kubakwiza ibyasenywe cyangwa se tugatekereza imishinga yagombye ko yaratekerejwe mu myaka 30 ishize ariko kubera ko ubuyobozi bw'igihugu cyo gihe butari burajwe ishinga no guteza imbere igihugu ntabwo bashobora gukora umushinga wa genocide ngo babibangikanye n'umushinga wo guteza imbere igihugu ingaruka rero ku bijyanye n'ubukungu ni nini ariko umuntu akishimira ko muri kwa kudaheranwa hari byinshi byagiye bikorwa gutuma abantu biga niba tugomba kubaka ubukungu bushingiye ku bumenyi politike yari hari yatugeze kuri genocide ikaba yarabuzaga icyiciro kimwe cy'abanyarwanda kugira uburenganzira bwo kwiga nk'ubwo warahombye byinshi cyane muri iyo mitekerereze cyangwa iyo miyoborere ikindi umuntu yagarukaho ni bya bikomere ryahungabana ituma umuntu muri we yumva ubuzima nta gaciro bufite hani impamvu yo kugira ibyo akora ku buryo ati atiha icyerekezo cy'imyaka myinshi iri imbere avuga ati reko n'abahandi n'ahandi ubwo rero mu gukemura ibyo bibazo byihungabana cyangwa by'ubuzima ububanye n'igisubizo kirambye cy'ubukungu kuko umaze gutera intambwe akize bya bikomere noneho agira ishyaka agakora akumva ko agomba kubaho nawe akazagira umuryango akabyara akagira abana akagira urugo akagira n'icyo atanga ku gihugu imyaka ishize rero igihugu cyagerageje kugira icyo gikora yaba ari kujyanye no gusana no kongera kubaka ibikorwa umuntu arebesha amaso ariko cyane cyane kongera kubaka umuntu kuko iterambere ritagira umuntu ntacyo nimba hari umuntu uri ku murongo wa telefone twamwakira ntago bari batangira guhamagara Dr. Asumta hari umuntu wambwiye ko uri ku murongo wa telefone mwaramutse neza ndumva yahise agenda ubwo n'abandi nimba bagomba guhamagara bahamagara byihuse kugira ngo ibibazo babyakire babisubirize rimwe twongere dukomeze ikiganiro kugira ngo tujye duca umuntu mu ijambo tukongera twakira telefone ubwo nimba ari uguhamagara mwahamagara mwatangiye mugahamagara kuko umurongo urafunguye reka duhere kuri tube tugarutse kuri Dr. Asumta u Rwanda rwibuka ku 28 Jenoside bambwiye ko harubonetse mwaramutse neza wakongera ijwi karere ka Nyata bakwita nde bayita Musengayezu Diane ni rere Diane Musengayezu Musengayezu Diane ikibazo mfite nanjye mfite ikibazo cyo mu mutwe muganga wanjye yanyandikiye imiti irananira none ubu ngubu nabuze uko nabigenza buri munsi imiti ndagenda nkamubwira ngo ampindurire akabyanga nabigenza ne nanyura he nimba wari urwaye iki ni ibihungabana cyangwa hari ibikomere bindi ufite ku mubiri ngira ikibazo cyo kugira ibintu mu maso kubona mu maso nkahita nitura hasi isireri urakoze cyane baragusubiza yego nimba hari undi uri ku murongo wa telefone rero twamwakira kugira ngo twakire ibibazo cyarimwe twakire nk'ibibazo bitanu ubundi tugahita dukomeza
bo nimba ntawe ntacyo turaba dukomeje icyo turagisubiza inyuma mukanya nashaka kubabaza kuri inshuro 28 bibuka genocide yakora abatutsi ntabikorwa byo gupfobya byagiye byagaragaye urakoze nkuko twatangiye tunabivuga abatekereza nabi abanga kubona ukuri ntago bajya babura buri gihe birumvikana ko no muri iki gihe cyo kwibuka ku nshuro 28 ibikorwa byo byipfobya byagiye bigaragara raporo nyuma niturangiza kwibuka izasohoka bigaragare byagiye bigaragara ari mu Rwanda nkuko byavuzwe no kuri za social media kubari mu mahanga biratangaza ro cyane nkuko nabikubwiye ko hariho abagerageza kutumva kuri kandi bakuruzi navuga ko ipfobya nariha nibice by'abantu mu bice bibiri hari upfobya kandi agahakana genocide ari muri cya gice cy'abantu bayiteguye azi neza ko ibyo arimo ahakana ari ukuri ariko uko yabiplanifiye n'ubundi muri gahunda zo gukora genocide harimo igice kigaragaza ko bagera igihe cyo guhakana ko iyo genocide yabaye abo rero kubahindura no kubigisha biragoye ni ibintu bamaze kwishyiramo ni ibintu bashyize muri gahunda biragoye bigaragara ko baracyahari muri iki gihe ipfobya ryarabonetse nkuko bisanzwe aho niho nshaka guhita mbazana Anita ko hari abajene abapfobya benshi ubabona hanze ariko ugasanga ni abantu bakuze mu gihe cya genocide bari bakuze kandi bari kubyara abana nta udafite icyo gikomere utazi ikibazo gusa akabona avukiye muri urwo rwango rumeze gutyo ko mu nshingano mufite harimo n'itorero n'uburere mboneragihugu wenda ko abo bakuze bishobora kubagora kubahindura abo bana bo babavukaho bigenda bite amakuru muyabagezaho gute hanze kugira ngo babashe kubona guhinduka ku buryo hari abajya batanga ingero banaje hano batashye mubigenza mute bakoze cyane hari igikorwa duteganya tuzafatanya na MINAFET tuzafatanya na ambasade zacu hirya no hino ku isi turi turareba uburyo twategura itorero rizaba rigenewe diaspora tuzarikora ku buryo butandukanye dushobora gutoza abantu abava muri iyo diaspora bo bagasubirayo bakajya gutoza abo basize inyuma dushobora no gukora covid twigishije ibintu byinshi dushobora no gukora itorero online mu minsi ishize ryaranabaye naryo dushobora no kubategurira inyigisho tukazibaha bakazisangiza abandi bivuze ngo diaspora tuyifite ku mutima turabizi ko hari byinshi bivayo byiza cyane hari na byinshi bivayo cyane cyane nko muri uyu murongo tugenda tubona bitameze neza so turateganya rero kubategurira itorero bashonje bahishiwe ku buryo vuba cyane bazamenya uburyo iryo torero barijyamo biranashoboka ko kuko hari igihe kijya kiba ugasanga hano mu Rwanda hari abantu ba diaspora benshi mu gihe cyane cyane cy'ibiruhuko bajya bagira igihe baba bari hano ari benshi icyo gihe nabwo tuzabishyira muri gahunda ku buryo icyo gihe bari hano tugikoresha neza bakabona ayo masomo basubira inyuma kuko ntabwo ikigamijwe ntabwo ushaka guhindura umuntu umwe gusa waje uba wifuza ko uwo waje nawe asubira inyuma akajya kwigisha abandi hari rero n'irindi torero ryitwa indangamirwa itorero ry'indangamirwa abenshi baba barimo n'abana bakuriye muri diaspora abantu bakuriye muri diaspora abana bavukiye mu mahanga batazi amateka y'u Rwanda mu by'ukuri bagwa mu bintu batazi abo bana rero uyu mwaka ntibizakunda ariko umwaka utaha bizashoboka kugira ngo nabo tubahamagare twicarane nabo bicarane na bagenzi babo bo mu Rwanda basangire amateka ariko tugire n'amaso tubafungura ku buryo nabo babyeyi dutekereza ko ntagaruriro uwo mwana ashobora gusubirayo akaganira n'umubyeyi dufite ingero zijya zigaragara aho umwana ashobora gusubira kuba ari we noneho uhanura umubyeyi akaba yamuzana mu murongo mwiza hari gahunda rero ihari
igenewe diaspora cyane cyane urubyiruko rwo muri diaspora. Marise mu byo mukorana nabonye harimo no gushyiraho politike za ministeri. Politike za ministeri mufite ubu ngubu muri gushyiraho zigomba guhangana cyangwa gufasha abangaba bari gukumira genocide. Cyane cyane mu bituruka hanze. Zimeze zite? Sirahari hari mirongo migari bimeze bitaho ngaho. Urakoze cyane. Ministeri ijyaho hari politike nakwita ko zari muri biriya bigo, hari nka politike ireba itorero, politike yo kurwanya genocide, politike yarebaga FARG gufasha abarokotse genocide yakorewe abatutsi batishoboye. Ubu rero uko bimeze dushaka kubishyira muri dokumenti imwe, mu nyandiko imwe yaratangiye ni politike y'igihugu y'ubumwe bw'abanyarwanda n'inshingano mbonera gihugu butwatangiye kuyikoraho. Ibyo byose rero no kurwanya genocide nabyo ni nabyita numutwe umwe, ni chapitre imwe mu bizaba bigize iyo politike y'igihugu y'ubumwe. Kurwanya genocide rero hari uburyo bwinshi kugeza ubu dutekereza bizasohoka muri iyo nyandiko. Dr. Asumuta yakunze kuvuga ibikorerwa kuri social media. Muri imwe rero mu ngamba zihari ni ukuganira na bene nyiri social media ubwazo, ntabwo ari mbi kuzikoresha, ikibazo no kuzikoresha nabi. Harimo rero na gahunda yo kuganira na benezo tukabagaragariza ko ibyo bikorwa bisenya bihari ngombwa bidakwiye kuba bisohoka ku mbuga bayoboye, tukabagaragariza n'ingaruka bigira. Ubwo rero politike y'igihugu izasohoka ikomatanya atari umwihariko ngo tuvuge ngo ni inyandiko zizaba zitandukanye, izaba irimo inshingano zose birebana n'inshingano zose ministeri yahawe, tutibagiwe n'ibyo birebana no kurwanya gupfobya no guhakana genocide yakorewe abatutsi. Reka nimba hari undi muntu uri ku murongo wa telefone rero twamwakira mbere ko dusubiza bya bibazo bambwiye ko hari mwa gisubiza, wenda mukanda tubwira ku bigendanye n'ubuvuzi. Aba bantu hari abantu bagifite ibikomere kandi bavuzwaga na FARG, bigenda bite ese nk'uyu muntu we n'ikibazo nk'iki bigenda bite? Ndasubije Diane yavuze ko afite ikibazo cyo mu mutwe, imiti yahawe yamunaniye. Ubundi muri gahunda y'ubuvuzi kuteye abantu bivuza bahereye ku mavuriro abegereye. Niba ari ku kigo nderabuzima dufite na poste de sante, urivuga kuri poste de sante, centre de sante, ku bitaro by'akarere, ku bitaro by'intara, kuzageza ugeze ku bitaro bikuru iyo bigaragaye ko uburwayi bwawe budashobora kuvurirwa ku ivuriro ry'ibanze. Niba rero Diane yarivuje imiti bamuhaye ikaba yaramunaniye, ntabwo nzi ivuriro yivurijeho, ariko inama namugira ni uko yasubira ku muganga. Niba koko ubufasha yahawe budashoboka bakamuha uburenganzira cyangwa transferi yo kuba yareba muganga wo ku rundi rwego kugira ngo amufashe. Naho muri rusange mu basanzwe bafashwa na mene bumwe cyangwa bafashwaga na FARG mu buvuzi, dukurikiza ubundi politiki y'ubuvuzi mu gihugu. Abagenerwabikorwa ba mene ubumwe bagomba kuba bafite ubwisungane mu kwivuza nk'abandi banyarwanda bose, cyangwa bafite ubundi bwishingizi bafasha kwivuza, bakivuza hakurikijwe nyine inzego z'amavuriro dufite uhereye ku mavuriro y'ibanze. Icyo twebwe dukora ni ukubunganira mu kwishyira ikiguzi cy'ubuvuzi. Tubunganira mu kwishyira ikiguzi cy'ubuvuzi iyo ubuvuzi bahawe budashobora kwishyurwa 100% n'ubwisungane bafite, cyangwa se inyunganiramusanzu basabwa ticket moderateur ari irenze ubushobozi bwo wivuza. Kugira ngo rero umuntu afashwe mu kwivuza cyangwa no mu zindi gahunda zose, agomba kuba yaremejwe nk'uwarokotse genocide yakorewe abatutsi kandi bikagaragara ko atishoboye. Icyo gikorwa kibera aho umuntu yarokokeye. Warokokeye mu karere runaka niho ajya mu nteko rusange y'abaturage baho bakamwemeza ko yarokotse, kuko twebwe ku rwego rwa minisiteri ntidushobora kubimenya. Ibyo kandi tunabikora dufatanije n'imiryango iharanira inyungu z'abarokotse genocide, y'abaribuka, vegan n'abandi. Noneho iyo bamaze kumwemeza, hari raporo zikorwa akazagera ubwo ahabwa inimero imuranga, abenshi bakunda kuyita PIN, wenda mbonereho mbisobanure. Iyo nimero imuranga ikidufasha ni uko uko imyaka igenda ishira tugomba kugira uko twifashisha ikoranabuhanga mu kubika amakuru
kugira ngo tumenye ufashwa afashwe iki afashirizwa hehe ese ubufashwa yahaye yahawe bwamufashije iki niyo mpamvu umuntu twatangiye gukoresha nyene systeme ituma umugenerwa bikorwa wese agomba kuba gifite iyo nimero muranga akaba ari nayo yerekana aho yagiye gusaba service yamaze guhabwa iyo pin rero akagenda bakamuvura bakama transfer wenda avuye ku bitaro by'akarere bakamuhereza ku bitaro bikuru reka mfata urugero umuntu yivurije ku bitaro bya munini mu majyepfo hanyuma bamuhaye transfer imujyana CHUB ku bitaro bikuru hari amasezerano tugiye dufitanye n'ibitaro CHUB ibitaro bikuru CHUB ibitaro bya Kanombe CHK ibitaro bivura indwara zo mu mutwe Ndera ndetse n'abafite ubumenyi mu bijyanye no kugorora ingingo Gatagara noneho umugenerwabikorwa ugiyeyo agaragaza icyemezo cy'uko yarokotse akerekana transfer yavanye ku bitaro byamuvuye hanyuma akavurwa mu masezerano dufitanye n'ibitaro nuko 10% bya serivisi yahawe ayishyurirwa na minubumwe fakture yayo ikagezwa kuri mino bumwe buri kwezi bivuze ko buri kwezi hari services ziba zaratanzwe mu buvuzi twishyura urwego rwa ministeri kugira ngo twunganire wa wundi w'umugenerwa bikorwa wivuje ariko adafite ubushobozi bwo kwishyurira 10%. Ikindi ni kijyanye n'imiti kuko barivuza ubundi imiti bagombye kuba bayibona mu mavuriro bivurijemo ariko bibaho biranashoboka ko hari igihe wivuza umuti muganga yakwandikiye ukaba utari bubone mu ivuriro ryakuvuye niyo mpamvu dufite amasezerano n'amafarumasi hirya no hino y'abari mu mujyi wa Kigali no mu turere aho umugenerwabikorwa wavuye kwivuza akaba afite ibyangombwa byuzuye ajya kuri farumasi nawe bakamuha imiti yandikiwe na muganga hanyuma fakture y'umuti yahawe tukazayishyura mu mpera z'ukwezi bikurikije amasezerano dufitanye ntabwo rero ubuvuzi muri rusange bwigeze buhagarara ariko icyo nshaka kwibutsa nta nubwo minubumwe ishyiraho politiki y'ubuvuzi minubumwe twubahiriza politiki y'ubuvuzi yashyizwe na Minisiteri y'Ubuzima noneho twe icyo dukora kubo dufasha twunganira tukabunganira kwishyura ikiguzi cy'ubuvuzi ariko nabo babanje kubahiriza izo ntambwe zose navuze mu bijyanye no kwivuza tukomeza no kuburezi kuko hari abavuga farije yavuyeho nyine ubwo n'uburezi bwabo bimeze uburezi oya n'uburezi ntibwavuyeho gufasha abantu biga ubu navuga ko muri gahunda zimaze igihe ariko ubona zigenda zigana ku musozo harimo gahunda y'uburezi kubera ko mu myaka 2028 ishize hari abanyeshuri bagiye bafashwa kwiga amashuri yisumbuye kaminuza ubu navuga ko muri uyu mwaka turiho turasoza w'ingengo y'imari twari dusigaranye imibare y'abanyeshuri bagera ku 300 bari muri za kaminuza zitandukanye n'amashuri makuru aho bagiye kwiga bemerewe gufashwa na farije ariko uwemerewe gufashwa na farije akaba yari mu ishuri mino bumwe igiyeho yakomeje kumufasha mu buryo busanzwe ku munyeshuri rero cyangwa umuntu mushya ushaka gufashwa nawe kwiga ubwo harimo ibyiciro bibiri hari abasanzwe bari mu ishuri bo byarakomeje n'ibisanzwe ushaka kujya mu ishuri rero uyu munsi arandika akabisaba tukabisuzuma kuko kaminuza mu masezerano dufitanye nuko badashobora kwakira umuntu uje avuga ngo nje kwiganza rihirwa na mino bumwe atoherejwe na mino bumwe kuko hari ibyangombwa batoranya mute kuko twari tuzi ko farije cya mino bumwe ubwo igomba kurihira umwana warokotse ngo nk'umwana nabyara cyangwa wabyara cyangwa undi wese yabyara yaravuze ku mubyeyi warokotse ashobora kuza muri mino bumwe akarihirwa oya abo turihira bari mu cyiciro cy'abacitse ku cyumuriro ya Jenoside yakorewe Abatutsi nyine bagomba kuba bari bahari igihe Jenoside yakorwaga ntabwo ari abakomoka ku bayirokotse n'abo tuvuza n'abo dufasha kubona amazu mbese uri mu cyiciro nk'uko itegeko ribisobanura uri mu cyiciro cy'abarokotse Jenoside ni wari mu Rwanda guhera ku itariki ya mbere z'ukwa 10 muri 90 kugera ku itariki 3 z'ukwa 7/1994 ni icyo gihe wahigwaga muri icyo gihe nyine cya Jenoside aba bakomokaho rero baranahari hari abakomoka ku barokotse Jenoside bashobora kuba bafite ibibazo by'ubushobozi yaba mu mibereho mu macumbi n'ibindi bo bafashwa muri gahunda rusange yo gufasha abatishoboye kuko nayo muri MINALOC by'umwihariko habamo social protection programs ariko mbikomerejeho nkanabihuza na mino bumwe n'inshingano yahawe aho tugana nuko usanga igihe farije yarashyiriweho n'inshingano yahawe hari byinshi mu gufasha abatishoboye byari bitarajyaho muri iki gihugu
ariko iki gihugu cyagiye kibaka cyashyizeho uburyo butandukanye bwinshi bufasha abatishoboye ku buryo tureba muri gahunda dufite nkamena ubumwe tukareba muri gahunda zo gufasha abatishoboye muri rusange navuga ziba muri Minaloc ibyo tujye duhuriraho kugira ngo duhuze kuko nubundi nabatishoboye b'igihugu bafashwa n'igihugu dukwiye kugira ukuntu tugira uburyo duhuza uburyo bafashwamo kugira ngo hatagira ucikanwa cyangwa se hatagira ufashwa bidasubiza ikibazo afite ariko ibyo byose icyo tubikorera ni ugufasha abantu ugamije kugira ngo nabo bazageraho bifashe ntabwo umuntu wamurira kaminuza ngo yige arangize hanyuma ukomeze umufite nk'umuntu utishoboye iyo umuntu arangije kaminuza buriya aba ari rwego agezeho nawe akwiye kugira icyakora kimuteza imbere niba wahaye umuntu inka kugira ngo imufashe mu mibereho bumuhaye inka kugira ngo imufashe ahindure imibereho wenda ntarwaze indwara z'imirire mibi ariko inka inamufashe kuva mu bukene afumbire isambuye ahinge yeze ejo uzasange hari ikiciro kimwe yavuyemo hari n'ikindi yagiyemo nk'uko rero bisabwa muri rusange abanyarwanda cyane cyane abatishoboye bafashwa ko icyo yahawe nk'ubufasha agifata nk'igishoro akagihera agakora kiteza imbere niko tunabitekereza ko muri mino bumwe abo dufasha yabari mu buvuzi yabari mu burezi mu mishinga mu macumbi n'ibindi nabo bumva ko ari ugufashwa kwifasha atari ugufashwa by'ubuzima bwose gusa turabizi ko nyine kubera ingaruka za jenoside hari abo dufite tuzafasha tukaberekeza ubuzima bwabo bwose nk'ababyeyi dufite bari mu nzu z'impinga nzima ababyeyi bagizwe inshike na jenoside ni ababyeyi bakuze bafite ibibazo by'uburwayi bafite ibibazo by'ibikomere udashobora kuvangura mufashe ejo azave muri icyo cyiciro cyo gufashwa ariko ku bandi nari mfashe urugero rw'intwaza no mu bandi hari abo tugiye tububona bafite ubumuga bafite uburwayi uko bameze badashobora kuva muri icyo cyiciro cyo gufashwa ngo bifashe ariko dufite n'abandi ubona kandi baranabitangiye bagiye bafashwa abize bakarangiza uyu munsi bakorera igihugu bikorera barimo mu mirimo itandukanye abahawe inka abahawe amacumbi abagize bate ku buryo hari intambwe bamaze gutera ariko n'abandi bagifashwa bumve ko ubutumwa dutanga uyu munsi no kubabwira ngo turabafasha mu bushobozi igihugu gifite ariko dutegereje ko namwe ubufasha muhabwa muberaho mukiteza imbere reka nongere nibutse abantu umurongo wa telefone ni 252 54 22 76 cyangwa se 252 57 41 71 72 zisubiremo ni 252 54 22 76 cyangwa 252 57 41 71 72 uramutse ufite ikibazo cyangwa igitekerezo cyangwa ukifuza ushaka kugeza kuri minisiteri muri kuri mino umwe ushaka kumenya serivisi n'inshingano bakora umurongo urafunguye ushobora kubahamagara ukababaza ariko kubigenda bambwiye ko hari umuntu kuri telefone mwaramutse neza mwakongera ijwi ryanyu mwaramutse neza ariko abahamagara ndabasaba kugira ngo bo kwegera televiziyo zabo cya radiyo kuko iri kwiyumva ntabwo dushobora kukwakira hano niyo mpamvu nk'uyu nguyu yahise agenda ubwo abandi bakomeza guhamagara turabakira mwaramutse neza yego mwitwa abandi muhererehe herereye Rusizi yego nitwa Claude bari ikibazo ese umuntu wize umwuga agacikiriza akaba yarahirirwaga na farije na bamufasha ko yajya gushaka nka perimi kavumu bigakunda wigaga umwuga biranga uracikiriza none urifuza kujya kwiga gukorera perimi reka baraguza mu kanya ubona umwe mu banyeshuri mu bifuza kugira gusubira ku ishuri ariko yarahirirwaga na farije nimba hari undi muntu uri ku murongo wa telefone twamwakira mwaramutse neza aragiye reka twakire undi muntu ku murongo wa telefone mwaramutse neza ntabwo biri gukunda wi mwaramutse neza yego mwitwa abandi muherereye he nitwa Jean Denis
ndi mu karere ka Rubango. Yego. Nabazaga nange nifuzaga kuzajya mu mwaka wa mbere nari nandikiye ibintu umwe mbasaba. Hanyuma kwa gatanu ariko ntabwo tutanzira ihari dushobora kubaza kugira ngo tube twakurikirana ubusabe twatanze. Wari wasabye kugira ngo bakurihire muri minu bumwe ugiye kwiga mu mbere muri kaminuza. Urashaka kumenya bagira amahirwe kugera gute? Iyo abantu baje kwiga nyuma bari baracikije amashuri. Noneho nandika nsaba ndangije secondaire nsaba kugira ngo nkomeze kaminuza. Urimo urashaka kumenya aho dosiye yawe yabigeze? Yego, kuko iyo baguhaye admission letter baguhana n'ingengo n'umwaka ugomba kuzigamo, iyo bidakunze barayikanseringa. Baragusubiza mu kanya rwose. Wani janda diyo uri mu Ruhango, ubwo reka twakire n'undi muntu umwe noneho basubiza ibibazo, turongera twakire izindi telefone mu kanya. Nimba nta uri ku murongo wa telefone ngira ngo bamwabanza mugasubiza ibyo bibazo. Je niba uwigaga umwuga agacekereza bashaka kumwereza kwiga kavumu. Kavumu naho ni icyiciro cy'imyuga kandi mu mabwiriza tugenderaho nk'uko nari maze kubivuga, uhawe inkunga ayihabwa kugira ngo imufashe nawe agiraho yiteze imbere. Ntabwo rero twishyurira umuntu kabiri mu icyiciro kimwe iyo nta mpamvu ikomeye cyane cyane uburwayi bwatumye koko areka kwiga. Ubwo rero Claude niba yarishyuriwe umwuga ushobora gusangara na wishyuriye wose akavuga ko yacikirije, ariko twaramutanze amafaranga yose yagombaga kwiga uwo mwuga we, ntabwo dushobora kumushyira umwuga wa kabiri keretse hari igice atashoboye kwiga kandi akaba agifite impamvu yumvikana irimo nk'uburwayi bwa bwaratumye adashobora kwiga. Kuri Jean de Dieu ubwo ndagisubiriza rimwe no kuba ndi bose basabye batarasubizwa. Uyu mwaka w'amashuri wa 2022-2023 uzatangira mu dutekereza ko uzatangira mu kwezi kwa cyenda mu makaminuza n'amashuri makuru menshi. Hari ubusabe twakiriye ugera hafi ku bantu nka 250 basabye bari mu byiciro bitandukanye. Uku kwezi kwa karindwi duteganya kuzagira inama nabo tukanabasobanurira amabwiriza tugenderaho mu gusuzuma ubusabe bwabo, hanyuma bujuje ibisabwa tukazabasubiza ku buryo dutekereza ko umwaka w'amashuri wa 2022-2023 uzajya gutangira mu kwezi kwa cyenda. Abemerewe barabisaba igisubizo, n'abataremerewe n'impamvu nabo barabimenyeshejwe. Ubwo rero Jean de Dieu kimwe n'abandi bose banditse kuva bumene bumwe giriyeho basaba gufashwa kwiga, kuko banditse umwaka w'amashuri wa 2021-2022 waratangiye kandi ntitwashobora kubafata ngo tubemere kujya kwiga mu mwaka hagati. Twarabafashe ubwo busabe bwabo bose tubushyira hamwe turagukusanya amakuru tugenda tuyashyira mu byiciro. Uku kwezi kwa karindwi kiri mu bintu bimwe tuzabanza gukoraho byihutirwa, kuko amabwiriza tuzifashisha n'ibindi byose biri ku murongo. Ubwo Jean de Dieu niba yarashyizeho na contact ye ku ibaruwa yanditse asaba, ubwo bizatworohera kumumenyesha n'igihe inama izabera kugira ngo azayitabire. Ubwo murimo murasubizwa, reka twakire abandi bantu nka babiri cyangwa batatu ubundi dukomeze ibibazo. Nimba nta bari ku murongo wa telefone tukaba dukomeje. Bwana Maurice, umuntu ahita yibaza, ubushakashatsi bukorwa n'abanyarwanda gusa, ntabwo umunyamahanga yemerewe gukora yakora ubushakashatsi kuri jenoside? Murakoze. Ubushakashatsi bukorwa muri minu umwe, ntabwo bukorwa n'abanyarwanda gusa, bukorwa mu byiciro bitandukanye. Hari ubukorwa n'abanyarwanda, hari n'ubukorwa n'abanyamahanga, nabo baremerewe, baca muri ya nzira nababwiye, tukabaha nabo recommendation leta bakabukora. Ariko kuko ubushakashatsi muri mfashe nk'urugero muri aya mezi icumi maze hari ubushakashatsi bwose ntabwo abashakashatsi ba ministeri babukora bonyine ngo bikunde. Yego. Icyo gituma ahubwo dukurikira n'ubushakashatsi burimo bukorwa n'abafatanyabikorwa bacu. Nguhaye urugero, mu mwaka wa 2015 igihe cy'umushyikirano wabaye ku nshuro ya 13, umwe mu myanzuro nuko basabye ibigo ministeri zari zihari imbere ya jenoside yakorewe abatutsi ko byakora ubushakashatsi
uko genocide yakozwe yateguwe igashyirwa mu bikorwa muri ibyo bigo n'izo nzego. Ibyo rero ntabwo ari abashakashatsi ba minu umwe bajya kubukora, ahubwo abashakashatsi barabukora twe tugakurikirana. Ngwaye urugero, ubu mu turere 30 dufite, uturere 14 tumaze kurangiza ubushakashatsi uko genocide yagenze muri utwo turere, utundi 7 turateganya ko mu mpera z'uku kwezi ku kwa gatandatu kurangira nabo baturangije. Ubwo turaba tugize uturere 21 bumaze gukora ubushakashatsi. Se murebamo iki mu bushakashatsi nyuma cy'ubwo umuntu ahita yibaza, tuvuga nk'arabiye cyangwa za Lorient Foro bakoze ubushakashatsi nabo barangiye kubageraho, barabukoze zari ministeri zarabikoze. Ese muri ministeri genocide yatangiye gututumba ryari? Nibande bazanye amacakubiri muri ministeri? Nibande bahigwaga? Nibande birukanywe? Nibande bafunzwe nk'ibyitso hano? Ababigizemo uruhare ni bande? None gihe cyishyirwa mu bikorwa cyari Lorient Foro icyo gihe cyatakaje abahe bakozi? Ese bishwe bate? Noneho rero tukaza kugera ko ikigo wenda cyibatse nyuma ya genocide. N'uturere rero natwe tujya muri uwo mujyo. Ese mu karere kacu tuvuge nk'ubu akarere ka Nyabihu, akarere ka Musanze na Nyaruguru, two bararangiza ubushakashatsi bwabo muri iki cyumweru tugiye gutangira bagiye kubumurika. Yego. Ubushakashatsi bwabo bugaragaza uko genocide yateguwe muri utwo turere. Akenshi nibyo bitangira. Se nibande batanze imyitozo ku rubyiruko? Ari urubyiruko rwabigizemo uruhare? Nibande batanze imbunda? Nibande bazihawe? Abayobozi babigizemo uruhare ruhe? Ese bariyeri zashyizwe he? Nibande bafashwe nk'ibyitso? Nibande bagiye gusakwa bababeshyira ko batunze intwaro? Nibande bishwe? Amazina akagaragara muri buri murenge? Noneho rero n'akarere kakaza kutugaragariza nyuma ingaruka za genocide zabaye izihe, bari kuzisohokamo bati? Urebye n'ibyo byiciro ariko kubera iki nkurikije ibyo mukora mu bushakashatsi, ni amakuru abantu benshi bagiye batanga kuva batanga ubuhamya, kubera iki utwo turere tunze tutari twabasha gukora ubushakashatsi? Ikibazo cy'ubushobozi buke, ikibazo cyo gushaka amakuru ataboneka, ntikihe kibazo cyabaye kuko amakuru yarahari ku bigendanye na genocide, ahubwo uko bitinda nkekeza ko ariho yabura. Hari uturere twakerewe koko? Nibyo, bitewe n'inshingano zimwe abakozi bo mu turere baba bafite, ariko bitewe n'ubukangurambaga butari bwarabagezeho. Aho minu umwizeye rero butwa twasansibirije abantu bose, ntabwo ari uturere gusa na ministeri. Ubu hari ministeri nyinshi zimaze gushyira ubushakashatsi bwabo hanze n'izindi zabutangiye, ariko inyinshi nazo uturere tumwe natwo twakomeje kwitinya tukavuga tuti se ko tudafite abakozi bifitemo ubuhanga. Ariko benshi twabashishikarije tunabahuza n'abashakashatsi babifitemo ubuzobere babafasha mu kuyobora ubwo bushakashatsi. Hari nk'urutonde rwari rwarakozwe na CNRG bugaragaza bamwe mu bashakashatsi bashobora gukora ubwo bushakashatsi. Ngarutse ku cyo wabajije mbere rero, nigeze kukubwira mbere ko dufite no gufasha abashakashatsi kwiyubaka. Ntabwo ari abanyarwanda gusa, utugira gahunda yo kubamenyereza uko ubushakashatsi bukorwa. Bashuri urugero nk'uyu mwaka twagize abanyeshuri benshi baturutse muri Kaminuza y'u Rwanda baje kwimenyereza, tumarana nabo igihe kirenze ukwezi tubereka ko cyane cyane abiga mu ishami ry'amateka. Ariko dufite n'abanyeshuri nk'ubu tuvugana, dufite abanyeshuri babiri bakomeye muri kaminuza zo hanze, umwe ni umusuwisi undi ni umufaransa, nabo turabafasha abashaka gukora ubushakashatsi kuri genocide yakorewe abatutsi, tukabafasha kubaka kuzamura urwego rwabo no kubona amakuru y'ingenzi yabafasha mu gukomeza ubushakashatsi bwabo kuri genocide. Ntabwo rero ari abanyarwanda gusa, n'abanyamahanga barahari benshi. Madamu Anita, ni izihe mbogamizi uri guhura nazo rero mu gushyira mu bikorwa gahunda yanyu kugeza ubu? Imbogamizi duhura nazo muri gahunda yo kubaka ubumwe, navuga ko ntabwo ari nyinshi cyane ariko zirahari. Imbogamizi ya mbere ni iyijyanye n'abantu batanga amakuru atari yo, igisubizo kikaba kumenyekanisha amateka y'u Rwanda.
nubwo ngo kuri buri imbogamizi dufite hari n'igisubizo niyo mpamvu mvuze ko ntabwo zikomeye cyane kuko hari ibisubizo bihari biteganyijwe abavuga rero amateka abagoreka amateka bakomeje kuyagoreka hari abapfobya genocide yakorewe abatutsi cyangwa se bakayihakana byo bikakorerwa ku mbuga nkoranyambaga bigakorerwa ahantu hatandukanye umuntu yavuga ko haniyubashye muri ayo mahanga muri za universite ku buryo rimwe na rimwe umuntu ubiteza amatwi bitewe naho bibereye ashobora gukeka ko ari byo bitewe n'agaciro ubundi yahaga aho hantu agakeka ko ari byo cyane cyane batabonetse ubundi buryo bwo kuvuguruza ibyo bivugirwa aho ngaho ariko ubwo buryo burahari birakorwa hirya no hino departement asumta ayoboye irabikora cyane na ministeri muri rusange nayo irabikora ikindi kigaragara niza nyigisho zo kwishyiga nazo zigihari nazo zigihari rimwe na rimwe iyo tuganiriye n'abatoya n'urubyiruko habwo bagufungukira bakavuga bati twebwe ibyo twari twarumvanye ababyeyi bacu ntabwo ari ibingibi ni imbogamizi ariko iyo urwo rubyiruko duhuye narwo bakaduha andi makuru bakabona amakuru noneho yuzuye icyo gihe barahinduka bakaba banagenda bagahindura abandi ikindi nacyo nari nigeze kukivuga ni ikijyanye no kudatanga amakuru yuzuye ku bijyanye na genocide yakorewe abatutsi aho abantu bagishakisha ababo kandi hari abantu bazi aho bari ugasanga baricecekeye icyo ugasanga ni ikibazo navuga ko gikomeye ikindi navuga kijyana muri uwo mujyo wo kubangamira urugendo rw'ubumwe n'ubwiyunge cyangwa se urugendo rw'ubumwe muri rusange nuko hari abantu batarumva ko mu by'ukuri bikenewe bitewe na bya bikomere bitandukanye bitewe n'ibyo abantu baciyemo akumva ko urwo rugendo ataritegura kurwinjiramo icyo gihe rero nanone hari umuti ni ukuvuga ngo twicare turebe ngo ese ayo mateka twaciyemo ni iki twakora kugira ngo tutazongera kuyasubiramo kuko niba gusenyuka k'ubumwe ariko kwatumye ayo mateka tuyinjiramo niba kwangiza cyangwa se kugoreka amateka y'abanyarwanda ariyo byatumye tugwa muri ibyo byago byose twaguyemo na genocide yakorewe abatutsi cyangwa se n'ibindi bikomere bijyanye nabyo kuko ntabwo ari byo byo ntabwo ari ukuvuga gusa ngo hari ufite igikomere kuko yacitse ku icumu rya genocide hari ufite igikomere kuko afite umubyeyi ufunzwe nacyo ni igikomere abo bose bishobora kubagora gatoya gutera intambwe ariko iyo wicaranye nabo ukaganira nabo ukabereka ko nta kosa ryabo rihari igishoboka cyonyine uyu munsi hari amateka twaciyemo tutibagirwa tugomba kwigiraho kubera ko tutayigiyeho tuba dufite ibyago byinshi byo kuzongera byo kuzabona amateka yisubiramo uwo rero ufite umubyeyi ufunzwe ukigorwa wenda no kugemura iminsi yose bikamugora uko ahagurutse afashingemo bikamugora gutera intambwe uramubwira uti wowe umubyeyi wawe n'uwawe ibyaha yakoze nibye ariko wowe uri umujyambere ugomba kwitandukanya n'ayo mateka umubyeyi wawe ntumutererane aho ari ntabwo ugomba kumutererana ntibishoboka nabwo wabwira umwana ngo atererane umubyeyi we ariko ntabwo kigomba kukubera umutwaro uguhora ku bitugu ku buryo wumva utabasha gutera intambwe ukiri aho hari nk'imiryango tubona iri hano mu Rwanda ariko abo mu miryango yabo bari hanze kandi bagaragara cyane mu bikorwa bigendanye no gupfobya kurwanya ibyakozwe ubutegetsi nk'abo bantu bo muri iyo miryango murabegera mukabaganiriza mukabatega amatwi mukabafasha nabo kugira ngo badaheranwa cyangwa n'iryo hungabana ryo kugumya kubarenga mu miryango uravuga mu miryango y'abagize uruhare muri genocide hari abagize uruhare muri genocide ko n'imiryango ifite abantu bagaragara mu ngengabitekerezo cyane hanze bagaragara kuri YouTube hehe kandi bafite imiryango yabo abo bantu bari hano ugasanga bo barimo baratangazwa n'ibyo abo bavandimwe babo bakora abo bantu murabegera mukabaganiriza ntikugira ngo batagira ibibazo amahirwe dufite ni uko abo bantu bari mu Rwanda cyangwa se niyo baba bari hanze bari mu muryango nyarwanda ntabwo batandukanye n'abandi ni ukuvuga ngo inyigisho bahabwa
ni nk'inyigisho zihabwa n'abandi banyarwanda ibi tuvuga nibyo tuvuga uyu munsi cyangwa se nahandi dushobora kuba muri za espaces zindi duhuriramo ntabwo ari espaces zigira zivuga ngo uyu munsi turakira uyu ejo tuzakira uyu na services zitangwa burya kenshi turavuga ngo kora ndebe burya ngo rutavuga numve gusenya ubumwe bikorwa mu gihe kirekire kandi bigakorwa ku buryo butandukanye twavuga kuri service abantu bahabwa niba umuntu agiye gushaka service akabona ntabwo asubijwe inyuma kubera ko afite uwo bavindimwe uri muri ayo mahanga wirirwa avuga ibyo ashaka byose uri kuri izo YouTube akabona we atandukanye n'uwo muntu service ahabwa ayizihabwa nkawe ku giti cye iyo agiye mu butabera hari impamvu itumye ajya mu butabera abuhabwa nkuko ari we ku giti cye kenshi rero kukubaka ubumwe bigaragarira mu bikorwa ntabwo bigaragarira ushobora kubivuga turanabivuga ariko cyane cyane bigaragarira mu bikorwa ababaye mu Rwanda barabizi dutunze indangamuntu ziri mwamoko uyu munsi niba ufite indangamuntu yawe itari mu bwoko indangamuntu ivuga izina ryawe gusa ishobora kwerekana uwo uri wowe utuye n'iki ariko itavuga ngo ubwoko bwawe kuko icyo gihe hari ari mu bwoko byatumaga usubizwa inyuma ibyo rero abari mu Rwanda bo kenshi usibye washaka kwigiza nkana ariko kandi wigize nkana ubwo biba bigoye kugira ngo umukureyo ariko utigiza nkana we ababona neza ko nta kintu agerekwaho cyangwa se nta kintu kiza kimukurikirana kubera uwundi muntu uri muri ayo mahanga cyangwa se undi waba uri no mu Rwanda waba ufite uko yitwaye inyigisho rero dutanga iyo tugiye kugira itorero iyo dukorana n'inzego zigiye gutanga abatozwa iyo bagiye guhitamo abaza kuza abari buze mu itorero abo bose baba barimo kandi inyigisho bahabwa ziba zisa kuri bose mwe komisiyo ishinzwe gukumira jenoside hari imbogamizi ubu muri mu gihura nazo kugeza magingo aya ngaya murakoze navuga ko Anita yabikomejeho inshuro nyinshi imbogamizi duhura nazo mu ishami ryo kwibuka no gukumira jenoside yakorewe abatutsi ahanini ni rya pfobya twakomeje kuvuga inshuro nyinshi na Anita yakomeje avuga ni abantu batsimbaraye mu bitekerezo byo guhakana jenoside abo rero navuga ko batubera imbogamizi ko batubangamira mu murongo wa ministeri wo kubaka ubumwe bw'abanyarwanda aho ministeri itanga inyigisho y'ubumwe bo bakajya gutanga inyigisho y'amacakubiri kandi nigeze kubikomozaho hariho abo bigoye guhindura no kwigisha mbese navuga ko bavuniye ibiti mu matwi badashaka kumva inyungu baba bafite ni iyihe mutegereza ko inyungu baba bafite ni iyihe nabyo nigeze kubikomozaho akenshi bafite inyungu tutanazi bafite inyungu bo kuvuga ngo tutanazi muri rusange ntabwo ari byo cyane kuko tuzi neza ko hari abayikoze ahubwo bakomeza kuyihakana kugira ngo barebe ko batazahanwa ikindi twavuga mu byerekeranye no gupfobya jenoside nuko mu bice bigaragara bya jenoside harimo n'iriya etape yo kuyihakana ubwo rero birumvikana ko ari ibintu byamaze gutegurwa muri bo babishyize mu bwenge bwabo ko bagomba kuyihakana bayiteguye n'icyo gice gihari aba rero baragoye ariko tukavuga tuti hari abo bagenda bayobya bigisha bo muri gahunda zabo ibyo ntibihari abo nibo navuga ko batana tubera imbogamizi cyane nibo tugerageza kwigisha kwereka amateka nyayo mbese nibo turimo tugerageza gukurikirana kugira ngo batabadutwara nabivuga ntyo kandi cyane cyane n'urubyiruko niba ari abana birwa bigisha anitageze kubikomozaho inyigisho zo ku mashyiga inyigisho zo kwishyiga niba ababyeyi barara bigisha abana babo ibyerekeranye n'urwango n'amacakubiri ariko ejo ba bana basohoka bagahabwa serivisi nziza bakabona bariga bafatwa kimwe n'abandi bana bose
bakabona nta ndangamuntu bafite irimo amoko ariko batahi wabo bati buriya habaho ubwoko runaka n'urunaka rwo ubwoko bugomba kwanga cyangwa ibi nibi abo bana cyangwa bakomokaho turabizeye ko ari amaboko y'igihugu kandi kubazigishwa bakamenya ukuri bibonera ukuri mu nyigisho bakanabibona mu bikorwa ariko ya honorable Jeanine yigeze kubigarukaho ngo igihugu cyavuye ahantu ha hatariho hacyarasenyutse ukageranya nako kimeze ubu ngubu noneho wakubitaho n'imihanda yacogamo bikabindi bindi ukareba n'izo serivisi abantu bagenda batanga n'iki aba bantu bafite ingenga bitekerezo babashaka gupfobya mu Rwanda baragaragara cyane nimba mwe cyase na Anita shobora kubikora kubisubiza yabidusubiza barahari mu Rwanda bagaragara cyane cyangwa abari mu Rwanda imbere bamaze guhindura imyumvire ugereranyije nuko ibintu bimeze yego urakoze kuvuga ngo barahari bagaragara cyane ntabwo byoroshye kuko tuzi neza ko hari itegeko ribahana kandi nabo barabizi barihisha gusa bikabarenga bikabarenga muri cyarage cyo kwibuka nkuko twabivuze ukabona abakozi bikorwa bipfobya kandi bihakana genocide bigaragaza urwango bigaragaza ubugizi bwa nabi ari nabyo tuvuga ko ufite ingengabitekerezo nayihamane ubwe yoye kuyohere yoye kuyikwiza ni navuga ko ari indwara yanduza yakagombye guhisha yakagombye kumushyira mu kato nabigumane yoye kubitangaza yoye kugira n'ibikorwa bibangamira abandi agomba gukora hanyuma buke buke twizere ko mu kubona igihugu kimutwaye neza igihugu gitwaye neza abe igihugu kirwanya amashakubiri yose ashoboka tukaba twakwizera ko nawe yazageraho akumva naho ubundi kuba bahari byo barahari mu Rwanda kuko bibacika tukabibona mu bikorwa bibi bigaragarira amaso ya buri wese umuntu yareba cyane ahazaza areba ku rubyiruko kuko bajeneho ibyo bibazo birimo abajene bafite inkinga bitekerezo muri urwo rwego rwo baba bakwiye kwishyiga bageze gute barahari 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 nkuko asumte bivugaga bashobora kwihisha gatoya no kwihisha ariko iyo urebye mu mibare muri za raporo zagiye zikorwa usanga ahubwo biranababaje ari urubyiruko rugaragara muri ibyo byo guhakana no gupfobya genocide batanabonye mu by'ukuri batanazi uzasanga niba hari kenshi tujya twumva ngo abantu bagiye batemye inka yuwacitse ku icumu tuzi ko iyo uhohoteye wacitse ku icumu ubigiriye kuko yacitse ku icumu cyangwa se ukoze ibikorwa bise n'ibyakorwaga muri genocide ni icyaha gihanirwa n'amategeko wajya kureba imyaka y'uwayibikoze ugasanga ni mutoya ariko icyo ntekereza nuko kenshi urubyiruko nirwo rujya imbere ariko haba hari umuntu navuga wundi usa nkaho umubibamo icyo kintu ariko urwo rubyiruko akaba ari rwo rugaragara ikindi niyo turebye muri izi social media muri izi mbuga nkoranyambaga ziriho ibintu byinshi bibi cyane biroga usanga babikora n'urubyiruko ni batoya ushobora kuguha ingero zitandukanye ariko usanga abenshi ari urubyiruko rimwe na rimwe runavuga ko bo biyita ko ngo bari innocent bakavuga bati twebwe rwose ntaho duhuriye nabyo uzasanga bitwikira ibintu bitandukanye uzasanga bitwikira ko ngo baharanira uburenganzira bw'ikiremwa muntu uzasanga bitwikira ko ngo baharanira ubwiyunge nyakuri bakongera gukanuka kitwa nyakuri uzasanga bitwikira ikivuga ngo ni amahoro arambye ariko wamutega amatwi ukumva ibyo avuga ugasanga arashyiramo ikindi kintu n'abantu ntabwo ari abaswa ntabwo n'abantu usanga barize bafite amashuri turababona mu mahanga turabona no mu Rwanda azi neza uko ahitisha igitekerezo cye atagombye kukivuga uko cyakabaye ndaguha urugero rumwe rw'umwe mu banyamakuru ariko we ni na mukuru ariko ibyo avuga abato barabyumva rimwe rimwe bakanabisubiramo cyangwa se bikaba byanabajijisha yavugaga ku kintu cy'imibare ikintu cy'imibare yabishwe muri genocide agasa nk'aho ashaka kwerekana ko
kuzana ikintu cy'urujijo bakunda kurema ikintu cy'urujijo iyo bavuga ntabwo nubwo babazi neza amakuru uko ari ariko bubakira barema urujijo nko gushaka kuvuga ngo reka ibi bintu twongere tubiganireho ese iniye genocide reka twongere tuyivugeho kuko hari ibintu bitumvikana uwo munyamakuru namwumvise yavugaga ku kintu cyo ngo ariko kuki ubundi abantu bora batekereza ngo ku mibare yabishwe muri genocide icyambere kubitekereza sinzi niba ari na ngombwa cyane kuko ntabwo ikigira genocide ari imibare yabishwe ikigira genocide ni intention yo kumaraho abantu uwo munyamakuru rero yaravugaga ngo reka dukore imibare ngo muri 94 mu Rwanda hari hatuye abanyarwanda abanaba agahita azanamo za pourcentage zajyaga zivugwa nazo zitari zo mu by'ukuri ati batutsi bari 14% iyo ubaze usanga abarokotse kubabara ntabwo bigoye umuntu yababara ubwo se ntiwahita umenya abishwe ugasanga agiye kuzana discussion yindi mu by'ukuri iganisha kuguhakana no gupfobya genocide ariko icyo ashaka cyane nukuzana urujijo nukuzana urujijo muri cyo kibazo kijyanye na genocide no kurwanya ingengabitekerezo yayo uzasanga rero urubyiruko nirwo ruba ruzi izo technique bakoresha kuza kuvuga batese bati ese uratekereza ko tuvuze ko genocide nk'abavuga kuri double genocide cyane cyane tukunda kubyumva na baruya rubyiruko ruba mu kitwa Jumbo Iceberg bakunda kuvuga batese bati muratekereza ko tuvuze ko genocide yakorewe abahutu nayo yabaye byatuma iyakorewe abatutsi yitemerwa urumva ikintu ashaka kuzana mu by'ukuri nicyo kintu cy'urujijo cyuvuga ngo ariko wa mugani reka tubiganireho nyamara abizi neza ko iyo genocide yindi avuga ya kabiri itabayeho arabizi ariko aragira ngo abizane ku buryo bworoshye abinyerezemo ku buryo abantu batangira kubiganira urwo rubyiruko rero ruzi ubwo buryo bwo kwinjiza mu kiganiro guhitisha inkuru bakanayiremereza bakayisubiramo bakagira gute ku buryo urubyiruko yego urahari muri reka tugane ku musozo rero ariko wenda nko muri ishami muyoboye sinzi namwe hari imbogamizi mufite kugeza kuri uno munota wenda nagira icyo mvuga ku byo bagenzi banjye bari bamaze kuvuga gito cyane kuba hakiri abahakana kuba hari abapfobya muri iyi myaka ishize iyo urebye na genocide zakozwe kera mbere ya genocide yakorewe abatutsi haracyari abakigerageza guhaka no gupfobya ariko igikomeye ni uko hashyizweho ingamba y'abari amategeko ndetse no kwigisha ikindi ni uko ubona n'imibare igenda igabanuka baracyahari niyo yaba ari umwe yaba ari mwinshi ariko ingamba zafashwe zituma abantu barushaho gusobanukirwa nk'iyo urebye ibiganiro bya Ndi Umunyarwanda byafashije abantu benshi cyane mu minsi yashize hari ibikorwa byo kujya mu rubyiruko mu mashuri makuru na za kaminuza minisiteri yafatanije na Unity Club n'izindi nzego ubona abana bari mu mashuri bo ubwabo bagira n'uruhare rwo gutanga ubutumwa binyuze mu bihangano n'ibindi byo gukangurira n'abagenzi babo nk'urubyiruko baba bakiri muri uwo mutego wo gushaka kwikorera ibyakozwe n'ababyeyi babo cyangwa abavandimwe cyangwa iki kubivamo navuga ko rero yego barahari ariko hari intambwe nini yatewe ku buryo dufite n'urubyiruko muri izo ngeri zose yaba abakuze cyangwa urubyiruko bakize bavuye muri icyo cyiciro bakaba ubwabo bafasha muri ubwo bukangurambaga ntibibe mbese gahunda cyangwa politiki ya leta gusa nk'aho bitagera ku baturage kuri mu ishami ry'ubudaheranwa navuga ko icya mbere tubona kigisaba imbaraga nyinshi ni ya mibare twabonye abantu bagifite ibibazo by'ihungabana n'ibibazo by'ubuzima bwo mu mutwe bakeneye gufashwa kugira ngo koko twubake ubudaheranwa nyabwo icya kabiri kirajyana n'abo dusanzwe dufasha abarokotse genocide yakorewe abatutsi usanga hari ikintu cyitwa ko dufasha abatishoboye ariko mu byo tugenda tubona hariho abantu
bitekerezaho kuba yararokotse Jenoside yakorewe Abatutsi ubwazo bimuha uburenganzira bwo gufashwa tukaba tugenda dukorana yaba n'imiryango ihagarara n'inzego zibanze kugira ngo tunoze kuri icyo kintu cyo kumenya ninde ugomba gufashwa koko ubundi busanzwe umuntu yafashwa kuko yarokotse Jenoside ikemerezwa aho yarokokeye ariko ugiye kora ko umuntu atishoboye cyane cyane ko benshi barokotse batagituye aho bahoze batuye imibereho ye imenywa n'aba aturanye nabo bagara nabo rero mu mpinduka twifuza kuza ntarimba ko umuntu yarokotse Jenoside byemerezwa aho yarokokeye ariko ko atishoboye bikemezwa naho aba kugira ngo uko dufasha badukwiye gufasha icya gatatu kijyanye yego na ryakoranabuhanga dushaka gukoresha kugira ngo tunakurikirane wafashijwe yafashijwe iki yagihawe ari ku ruhe rwego twamukurikiranye dute kugira ngo na kwa gutera intambwe ho kuva mu cyiciro cy'abafashwa akajya mu cyo bashobora kwifasha n'icyo dushobora kuyitera no bufatanye rero no guhindura imyumvire kubafashijwe ariko no kumva ko iki gihugu gikora kigikora kugira ngo wowe ufashwa na ukibakireho utere intambwe navuga ko rero ikiremereye cyane ari cyo gicyo cyo guhindura imyumvire no gufasha abagifite ibikomere ariko n'urugendo rwatangira ufite aho rugeze ashimishije twizera ko ruzaza ndabashimiye cyane mpite nanagushimira cyane honorable wacu Julienne akaba ari umuyobozi nshingwa y'ikorwa ishami ry'ubudaheranwa bw'abanyarwanda turagushimiye cyane ndashimire kandi na Dr. Muhayisa Asumuta namwe turabashimiye ni umuyobozi nshingwa y'ikorwa w'ishami rishinzwe kubaka no gukumira Jenoside ndabashimiye cyane dushimire kandi na Madamu Kayirangwa Anita Marie Dominique n'umuyobozi ushinzwe ikorwa ushinzwe umwe bw'abanyarwanda itorero n'uburere mboneragihugu namwe turabashimiye cyane kuba mwitabira ikiganiro dushimire kandi bwana Mugabo Agahunde Maurice n'umuyobozi ushinzwe ikorwa ishami ry'ubushashatsi no gushyiraho politiki za ministeri namwe turabashimiye cyane kuba mwitabira iki kiganiro nge rero waruyoboye iki kiganiro ndi Bonaventure Cyubahiro reka mbifurize gukomeza kugira ibihe byiza mwese mwese mudukurikiye kuri radio na televiziyo Rwanda bye.